watubwiye ko hari umuntu mwahuye aguhindurira imitekerereze uvuye ku musozi gusenga, sibyo? None ubu nyine haje undi muntu akakwigisha izindi nyigisho, akakwereka ukundi kuri muri aya magambo wasomaga gutandukanye nuko wasubira ugahinduka. Tibyane ngomba ko mbivuga, ariko reka tubivuge kubera izo mpamvu. Ari umuvuga butumwe umwe nasanze ayigisha, areba umwana w'umukobwa yari wambaye ibikomo n'amasheneti n'ibiki nabiki, sivuga izina rye. Arabatuye nguyu we tayari yamehukumiwa, iwe n'umupagani. Abakristo benshi bemera ko Yesu yapfiriye ibyaha byacu, ariko ico ngo duhinduke ukiranuka kw'Imana tibacemera. Kuko iyo bajije umuntu kwamata se uri umukiranutsi azamahakana. Niko abadukurikirana ko barumva. Sizi nimba wewe wemera kuko uri umukiranutsi urumva. None uzojana ibyaha mu ijuru, tuzojamo ukora icankana nta kindi gitamba ategereje keretse kurimbuka. None njewe nawe n'undi dukurikira ko tuzaducumura nta kindi dutegereje no kurimbuka. baza basaba imbabazi. Hano havuze gusaba imbabazi. A world of stories. Ndakuramukije kandi nkwifurije amahoro. We ufunguye ino video kwakiriye kuri Afri Media Live nk'ibisanzwe, muri kumwe na Director Gabi. Tugiye kuba tuganira cyangwa mbayoborera ikiganiro tugiye kuba dukora. Ariko mbere yuko dutangira ngiye gusoma ijambo hano, ndatangira na Bibiliya. Uyu munsi uraza kwibaza ngo se bigenze gute kugira ngo dutangire dusoma ijambo ry'Imana? Bagiye kubwiriza? Oya, tugiye kubwiriza, ahubwo tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana. N'ubundi wibaza ngo se umuntu akoze icaha yarangiza uvuye gukora icaha ubu nyine ugapfa, woja mu ijuru? Iwe arabyemera ngo yego wogenda. Abandi benshi bazi ko gukora icaha ntiwihane wenda woribura. Kantangira nsoma Bibiliya kugira ngo tuze kujanirana twumve Martin Muhirwa icaza kutubwira uyu munsi. Ariko reka nsome hano hanyuma tujanirane mu Bakorinto ba kabiri. Bakorinto ba kabiri ibice 5 umurongo 21. Haravuga ngo utigeze kumenya icaha yamuhinduye icaha ku bwacu kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Iyo ni imwe mu mirongo bifashisha iyo batubwira ubuntu butangaje cyangwa se eternal salvation. Ni ubuntu bw'iteka ryose, twakijijwe rimwe kandi muri Kristo nta byaha dukora. Mu Befeso ibice 2 umurongo 8 n'9, mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera. Ibyo ntibyaturutse kuri mwe, ahubwo ni impano y'Imana, ntabwo ari kubw'ibikorwa, ntabwo ari kubw'ibikorwa kugira ngo hatagira umuntu ubyirata. Mu Baroma ibice 6 umurongo wa 15, abandi batemera gutyo bakavuga ati ese nuko tugire dute? Mbese dukora ibyaha kuko tudatwarwa n'amategeko, ahubwo dutwarwa n'ubuntu? Ntibikabeho. Martin Muhirwa, uratubwira gute kuri ibi bice? Amahoro. Introduction nyine nkoreye n'umupanga. Inyuranye niyo tumenyereye bazayegereza ubuntu mw'ikanisa. Reka rawo namampera ahubwo. Okay. Kubatamenyereye amazina yanjye nitwa Martin Muhirwa. Wenda mutaza kwibaza ngo suyi nindavuye hehe. Nari bukubaze nta kibazo, nari mbanje ikibazo kugira ngo dusubize bumva uwo tugiye kuganira ko ari we. No. Ariko bibwire nta kibazo uhita ukomeza. Hari ikintu wavuze ati tugiye kuganira n'abantu bazabigisha ubuntu, bazavuga ngo wokora icaha hanyuma ukaja mu ijuru nta kibazo. Iyo introduction sinzi ukuntu nayihita. Ntabwo ari iryo shingiro ry'inyigisho ngo, ahubwo aho niho bazabikura benshi, aho bati none dukora ibyaha kubera ko ubuntu buhari. Ico sico nzanigisha. Ariko ico nemera ko umukristo yacumuye taba yatakaje ubugingo. Kandi nawe nimba utabyemera, kandi abanyamakuru ngo ntibazabazwa, ariko ndakubariza kubw'abandi. Noneho ubenga nyine kabadukurikira kugira ngo kubaze nyine. Tugomba kubanza kumva agakiza cyarico, kandi nibyo byanditse wasomye wavuze ngo bifashisha, sito twabyanditsega ni Bibiliya. Wenda hariho n'ibindi byose wenda byuzuzanya n'ibyo cyangwa bivuguruzanya, ico tugomba kukireba. Jambo rya mbere ukwiriye kwibaza nyine si byanditswe nimba Bibiliya iravuguruzanya, tivuguruzanya. None bino byanditswe nimba bivuga kubabarirwa, ibindi ntibivuge kubabarirwa,
bisobanura iki bino byanditse nimba bivuga ko twahawe agakiza ibindi bikavuga ko twogatakaza bivuga iki? So ugomba gukora study ibyo byose kugira ngo ubashe kuzumva cyangwa se umenye icyo umwanditsi yazavuga. Ikindi kintu kiri aho ngaho usomye iriya jambo riri mu Bakorinto ngo utarigeze kumenya icyaha yahindutse icyaha ku bwacu kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Vraiment sibyo nari nateguye ariko niwe urizanye ngahe nawe cyo cibazeho nyine n'undi wese udukurikira cibazeho. Utarigeze kumenya icyaha yahindutse icyaha ku bwacu kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Nari sinje warizanye narikuye mu byo wavuze. Wowe kwe muzo na video nagiye kuvuga. Okay. Ta kibazo. Ngahe nawe baze kino kintu. Abakristo bose hafi ya bose ku isi bemera ko Yesu yaje mu isi kugira ngo afire ibyaha byacu. Ntabwo ari abantu bigisha guke cyangwa agatsiko ka bamwe cyangwa kumwe bamwe zanumva ngo ubuntu ngo buje ubungo n'ubwaje ke ntabwo tabuje ubunye n'ubuje wite. Ubuntu dusoma muri Bibiliya nibwo intumwa zaza zigisha. Ba Paulo bigisha ubuntu. Nushaka kubimenya neza usomye igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya 224. Paulo avuga kuko umuhate we cyangwa se umwete afite ngo nukurangiza urugendo urwe yahawe n'umwami no guhamya ubutumwa bwiza bw'ubuntu. Reka mbanze mpasume mbere yo kumvuga rino jambo. Ibyakozwe n'intumwa 200 tuwasome twumve. Ibyakozwe n'intumwa 200 no kuri 224. Paulo avuga ngo sinita ku bugingo bwanje ngo nibwire ko ari ubw'igiciro kuri nje kuko nkwiriye kurangiza urugendo rwanje n'umurimo nahawe n'umwami Yesu wo guhamya ubutumwa bwiza bw'ubuntu. Paulo karavuga kuko atagomba kwita ku bugingo bwe ko abone nk'ubw'igiciro akwiriye kurangiza urugendo urwe n'umurimo yahawe n'umwami Yesu. Apana umurimo wihaye. Apana inyigisho bamwe bazavuga ngo Yesu yagaze yigisha bino ngo ariko ngo Paulo ngo yigisha. Paulo ntiyaze yigisha ibyiwe. Nta nubwo ari ikindi cyo yari yadukanye. Yazavuga ibyo yahawe n'umwami Yesu. Kandi ibyo yahawe na Yesu nibi ngo nuguhamya ubutumwa bwiza bw'ubuntu. None se nimba intumwa zaregisha ubutumwa bwiza bw'ubuntu wewe wigisha iki? Cyo ni kibazo cya mbere ugomba kwibaza. Kandi muri Bibiliya urashaka kubwiriza ubuntu bw'Imana cyangwa ukabwiriza bitari ubuntu. Kandi bitari ubuntu Bibiliya byita ko atari ukuri. Abagalatiya igice cya mbere 1 no kuri 6 guhera aho ngaho. Paulo abwira abagalatiya ngo aratangazwa nuko bimuye batyo uwabamagariye wagahabwa mbese ubutumwa bwiza bw'ubuntu. Mbese atangazwa nuko bahabimura vuba batyo bakareka uwabahaye se cyangwa se bakareka ubwo butumwa bwiza bahawe bw'ubuntu ngo bakaja ku bundi butumwa. Ngo nyamara si ubutumwa ngo ahubwo ni ikindi. Gutera ubuntu umugongo ngo wagiye ku kindi. Rero iyo uvuga ngo iyo abantu bagira ubuntu ikindi baba bacuritse ko birivuga. Ngira ngo ntabwo bagira ubuntu ikindi ico bagira ikindi nico mwazanye ngo abanyabuntu kandi ubuntu bwari busanzweho. Ta wakizanye nuko nyine bahamye ubuntu. None bakakwitora umunyabuntu. Izina giho riva mu bantu. Habe no Kristo izina abakristo urabizi ko ritazanwe n'Imana. Na abantu bari bise muri Antiokia. Kuri yasize umwuka yabise. Na abantu bari bise kuko babahamya za Kristo. Babita abakristo rirabahama. Ariko amazina yabo nabizera nabera nabakiranutsi niyo mazina aba muri Bibiliya. Reka dutangirire hano. Komeze hano. Narigize ngo dutangirire hano dusobanurire udutandukanyiriza abantu kuko hari abantu tuganira nonaha batarasobanukirwa n'aba banyabuntu. Abanyabuntu batandukanye gute n'abakristo bandi dusanzwe tuzi cyangwa se basanzwe. Duhere kuri ya nukuvuga ngo ta Bibiliya ni imwe kwizera ni kumwe agakiza ni kamwe. Agakiza ni kamwe kubizera ni Yesu Kristo waje mu isi kudukiza. Message ni imwe si nyinshi niyo ngiyo. Ariko igitandukana mu bantu ni imyumvire. Kandi imyumvire iva mu kutamenya ibyanditswe. Nukuvuga ngo aho utamenye ukasobanura ukwawe undi nawe agatembera mu kandi kabande undi murako. Nukuvuga ngo akavuka kwizera kumwe ariko imyumvire itandukanye. Noneho twaje kuvuga ati ngo dufite kwizera gutandukanye ngo cyangwe umuntu ngo na imani yake. Nta yindi imani ni imwe habaho umwami umwe niko mu Efeso bavuga iki cyakane. Ni umwami umwe n'ukwizera kumwe. Igitandukanye ni imyumvire. Kandi imyumvire iva kubujije.
urumva rero noneho ndama nkwereka nawe numarure wabonye ko hari intumwa zigishaga ubuntu kandi nawe uvuga ko wemera ubuntu nanje nemera ubuntu ese twese tubaye abanyabuntu wemera tubaye abakristo okay wemera kuko abanyabuntu bari muri Kristo nta kibazo n'iryo zina n'abanyabuntu ndi nabano muri Bibiliya siniryi ryaje riti n'iry'abantu tuzane ryaje gute ryatewe n'iki nuko abantu nabahamya ubuntu noneho abandi kuko babahamya uruvange niko nje nzamuzita uruvanga abandi noneho kubera ko babahamya uruvange bakavuga ati mwebwe mubaye abanyabuntu ariko nta mukuri gwari twese twemera ubuntu kuko christianisme yose bishingira ku buntu noneho tuhere kuri rya jambo watanga usoma kugira ngo uhite wumva kera imyumvirize ivuka mu guhamya imyumvirize inyigisho zimwe numva mwita ngo nabanyamategeko nabyo nibyo abanyabuntu n'abanyamategeko nta banyamategeko muri iki gihe bahari muri iki gihe abanyamategeko banyawo bari abayuda judaism kuvuga ngo nureba baraba bemera isezerano rya kera batemera kuza kwa Mesiya ko ari we Kristo nuvuga ngo bagendera cyane muri bemera bitabo bisezerano rya kera n'amategeko iriya niyo bari abanyamategeko ba pire naho bariho muri iki gihe nukuvuga ngo n'abantu bavanga amategeko n'ubuntu bikaba byose uruvange n'abantu bavanga byose bikaba uruvange araza nasoma mu Balewi akubite mu Bakristo nasoma mu guteka kwa kabiri ngo aho usomye hose ni Bibiliya nta kibazo kandi ibyo byarashaje kandi ibyo Bibiliya ni kwikoresha natinye kurivuga ariko niwe urivuze kandi niryo birivuga byarashaje ndetse Bibiliya y'icongereza imwe zikoresha ntabwo watinye kubivuga kuko nako ndavuga ibyo nza mbumvana niyo mpamvu ndi kubibaza nuko byaba expired ayo mategeko kandi nunareba nawe uyavugiye cyangwa undi uraza gusanga niko kuri vuba mu mategeko habaga amategeko 10 hakaba amategeko 613 yose yari 613 urebye ubu nyine abahagaze ku mategeko ayo mategeko ntibaza bayigisha nta kanisa usanga rikurikiza ari amategeko yose uko yari 600 ntibayakurikiza ariko ugahagara kuri side y'amategeko undi yoruha avaho kandi utaho yakurikiza bahagaze ku mategeko cyangwe ku bukirisitu n'uruvange turagenda tubibona nitwinshi urumva harimo uruvange rw'ayo mategeko tuzusubona nka kuriya so kugira ngo to making a clear hano tubone gukomeza kuri mwebwe ntimwemera isezerano rya kera ryarashaje ntimurivugaho ubu nyine turi murisha nanje mbere ko ngusubiza mbaye nkukubaza cyangwa nkabariza kubwa batumva kubaje ngo isezerano rya kera niki wonsubiza gute tubwire nawe wari kunsubiza avi yawe kuko nawe uri umukristo umaze imyaka mu ikanisa kikubaje ngo se isezerano rya kera bavuga cyangwa Bibiliya ivuga ryashaje ni irinyabaki n'ibitabo zashaje iyo ni nayo confession yabo ni iki rero iyo Bibiliya ivuga isezerano rya kera ibivuza amategeko tibivuza ibitabo n'iriya system imikorere y'isezerano rya kera ariyo mategeko nuvuga ngo habaga amategeko 10 nayo 600 tukiyagenderamo uwereho ku mategeko 10 iteko rya kane ryari isabato yabaga na 5 nimugoroba kugeza n'iposho ku mugoroba kandi wewe ku wa 5 nimugoroba no ku wa 6 ntuzukurikiza isabato nuvuga ngo amabwiriza agenga isabato ntuzuyakurikiza n'abandi twebwe amakanisa yacu yose amenshi y'abakristo tudusenga niyinga kimwe abadventiste baza batuziza bazababwira mwebwe mwarakijwe ariko muzamwica amategeko y'Imana timuzoja mu ijuru cyangwa se muraba pagani kuko mwica amategeko 10 abandi nabo amakanisa yose bakayaburana amategeko kandi bamara ntibakurikiza isabato timuva kera naho gari ya 600 na taza korwaho timuza iyo ntawe urayatora ariko ugasanga umuntu yasaze ngo okay cyangwa se yireze reka gukoresha iryo jambo yire ngo ko baravuga ngo yavuyeho ko baravuga se batabivuze uwoze yakurikiza hari nk'ijambo nasoma tuzo tukunda guciraho reka ngo urugero ugasomuka bati ari umuvuga butumwe umwe nasanze ayigisha areba umwana w'umukobwa yari wambaye ibikomo n'amasheneti n'ibiki nabiki sivuga izina rye arabatu yunguyu we tayari yamehukumiwa iwe n'umupagani tiwumva cyangwa ugasoma ushaka guciraho nk'aba
nk'abadamu n'abakobwa bene wambaye ipataro ukamusoma nk'icyanditse wenda kivuga ngo niba ari umugabo n'abagore ngo ntibakambarane sinzi ukuntu nk'uko ukabura kabukiye ntubanze ngo urebe uko byari biri muri iyo sisiteme cyangwa icyarimo kivugwa wowe urisomye uhita urishira mu ipataro cyumva wenda kugaragaza ko atazoja mu ijuru ariko urebye mu mategeko ibitarakorwaga cyangwa byari bibujijwe ni byinshi amategeko ariyo nasomye iri mu Balewi ngira ngo nibatari guteka kwa kabiri wenda nuzuri gushakira nitonze iyo narisomeye habe no gucongesha ubwanwa ubwanwa gutya guconga intuza tibyari byemewe reba kera wowe wakubise uruziga wacu cyumva ariko bari bemerewe kubutereka nk'umwana w'ikirara wananiye ababyeyi nk'umwana w'umusinzi bamufate habwa niba ari abagabo banga bagire uti hanyuma bamwice umwana w'ikirara kubu nyine birara ndi tubifite n'abasinzi bananiye imiryango uwo bica none ariko bavuga ngo ngukurikiza amategeko donc ntuyakurikiza ibyo ngibyo rero iyo systeme ariyo warubaje muri isezerano rya kera niki iyo systeme niyo yakuwe tukiri munsi y'amategeko 10 tukiri munsi y'ara amategeko 600 dutwawe n'ubuntu turi mu gihe cy'ubuntu n'igihe cy'amategeko cyararangiye ubu turi mu gihe cya gatandatu kubize bibiliya bizo biti bihe ubu turi mu gihe ibihe birindwi bavuga muri bibiliya turi mu gihe cya gatandatu tegereje igihe cya nyuma ni ukuvuga ngo igihe cya gatanu cyari cy'amategeko wenda nubikenera nabyo tuzotegura samoni ivuga ku bihe nubikenera ariko turebe ibyo bihe bindi bibanza kugeza ku gihe cya gatanu n'igihe cya gatandatu aricyo turi mu gihe cy'ubuntu noneho rero ngaruke kuri iri jambo kiriya warubajije se isezerano rya kera rero ryaravuyeho ibitabo ntibyashize ariko iriya sisiteme yavuyeho kuko ibitabo bizo bivuga harimo bimwe by'ubuhanuzi bivuga bya Mesiya n'ibindi ibiriho n'ibizaza hari nk'ubuhanuzi bwa Daniel n'abandi bimwe bitarasohora bizaba rero ibitabo ntibyavuyeho ariko iyo sisiteme cyangwa se amategeko ntakiriho iryo sezerano rya kera birivuga wenda nukenera naryo tuzogira irindi somo rivuga hejuru y'amategeko n'ubuntu kuko icyo gihe noza ngasoma scripture zigaragaza isezerano rya kera niki nirihe tusome ibyanditse bivuga ku isezerano rya kera ari amategeko isezerano risha si Matayo kugeza mu Muzayishu ibyo si isezerano risha ibyo ni ibitabo isezerano risha rihera ku musaraba mu gupfa no kuzuka kwa Yesu ariko rya jambo tuba dusoma igihe cy'igaburo ryera tuvuga ngo aya niyo maraso y'isezerano risha cyangwa turisome nk'iryo ngiryo soma rwose reka ndebe izo scripture hanyuma na urambure bibiliya yawe uzosomera nizo byiza reka nzizana izo scripture zivuga isezerano risha noneho turirebe iryo ari ryo ngaho fata bibiliya urebe Matayo 26:28 kuko ayari amaraso yanje y'isezerano risha ava ku bwa benshi ngo bababarirwe ibyaha aya ni amaraso yanje y'iki y'isezerano risha Yesu ntiyari kuvuga ngo amaraso aya ni amaraso kandi gari atarayamenaguko yari amavuga ibyenda kuba ku musaraba aya ni amaraso yanje y'isezerano risha tiyanavuze so ni amaraso y'isezerano yahisabi abipresiza aravuga ni amaraso y'isezerano risha kandi amaraso y'isezerano yamenekeye ku musaraba ntabwo rero hari muri Matayo haza bivuga Matayo wanditse ntabwo wanditse iki gitabo ntiyari kuba ari mu isezerano risha Yesu ni amaraso iravuga amaraso yenda kumenwa isezerano risha kandi bari mu isezerano risha hari mu isezerano rya kera Yesu yavutse mu isezerano rya kera akorera mu isezerano rya kera akurira mu isezerano rya kera akurakira isezerano ry'amategeko noneho mu gupfa no kuzuka gutinjira mu isezerano risha icyo ni cyanditse kimwe nsomye ariko rero n'ibindi nuko isezerano risha rero mwe niryo muvuga isezerano risha urumva isezerano risha mbese ushatse kumanisha iki nicyo nshatse kuvuga ati se mwe niryo mubwiriza mbese niho ubutumwa bwanyu buri si irya kera ryarashaje shaka ko tugaruka hano tugaruka aho twari turi ku buntu bw'inyigisho mutanga ushobora gusoma ibitabo byose guhera mu itangiriro kuko n'itangiriro kuva n'ahandi hose no mu mategeko mbese biriya bitabo byose byo mu isezerano rya kera byose ubisoma ugahishuramo Kristo
ntabwo si necessaire ngo usome ngo icyanditswe kiri inyuma y'umusaraba. Oya, Bibiliya yose wisoma ugahishura Kristo haba mu isezerano rya kera. Ariko icyo tudatwawe tituri under old covenant, munsi y'isezerano ry'amategeko. Kuko iyo bivanze hari igihe wigisha abakristo uruvange rukababyarira urujijo. Ariko wasoma biriya bitabo uwishura Kristo cyangwa uswishura icyo yadukoreye naho yadukuye hose ari hose. Iyo mubwiriza ubuntu muvuga ko abandi wavuze ngo ni uruvange, muri terime iyo wigisha utanga ko bo bemera iki? Abo wavuyemo ntekereza ko wakijijwe utaraba umunyabuntu wuri uyu munsi, ni ukweli? Abo wari urimo uri umukristo uja mu ikanisa usenga uri umukristo nyine, wari iki? Okay, kubera ko nta bindi narinzi cyangwa se nta yindi revelation narinzi, hirya y'icu iyo udafite ibindi bintu uzi uzumva ko ibyo uzi ari uko nguko, kuko nta yandi makuru ubuzi. Tubona nk'ubu nyine sintuye muri Amerika, sinokubwira amakuru yo muri Amerika kandi ntahazi. Urumva? Ariko wabaye hano muri Afrika akabona muri Amerika arashobora gukora comparaison y'ubwo buzima, kuko ni ibintu bibiri yabayemo azi. Ariko wowe ugize ngo ukore comparaison ya Amerika na Afrika ubugiye kubesha abantu kuko ntubizi. Urumva rero ukritika rero ubuntu utarabanza ngo umenye umuntu yigisha ikizera iki, ukritika ibyo utazi. Ariko ntishize hejuru nciye bugufi kubera ko aho hombi nahabaye nokora comparaison. Kandi nuko turanayikora hano. Nayo nabajije turanayikora ngo dusobanurira ubu. Noneho rero hariya twari dukijijwe. Kuko Imana ishobora kukurera no mu bujiji bwawe. Habe n'umuvyeyi azarera umwana akiri muto mu kutamenya kwe, ukakomeza ukamukunda nubwo atafite ubumenyi bwinshi. Ariko uko umwana agenda akura azagenda asobanukirwa byinshi. Ugomba gutandukanya ubujiji n'umwana, kuko umwana we ntaragera mu gihe cyo kumenya, ariko injiji yageze mu gihe cyo kumenya ntiyamenye. Banza wumve, umwana wawe yaravutse arangije kuvuka, ntabwo azavuka ngo ahita amenya uwo munsi, ko agenda akura, ko agenda yisobanukirwa. Ndetse umwana ushobora no kumubesha ku ise yavuze ko amukubita akikanga, ariko umuntu mukuru ntiyo mubesha ngo ise azi imibanire ya se, arasobanukiwe isi kuko yarakuze. Noneho rero muri ruriya ruvange haba turimo, ushobora kuruba muri pasiteri cyangwa apotere cyangwa umaze imyaka usenga kandi ukagira urujijo ibintu byinshi. Ndaguha urugero ari naho narengeye gutangira. Tubona kira cyanditswe wahereho tugitangira, wasomye ngo utarigeze kumenya icyaha yahindutse icyaha ku bwacu kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Amakanisa menshi ya Gikristo yemera ko Yesu yahindutse umunyabyaha, yikoreye ibyaha byacu. Urumva muri verse wasomye yo mu Bakorinto ba kabiri, kuko ni verse imwe ivuga amagambo abiri. Mu makanisa bemera barasoma iyo verse yose, bakemera rimwe ntibemera iyindi. Aho kera wamuhareba ikibazo. Tubwira ico bemera nico batemera rero. Ngaho yahindutse icyaha niko bavuga kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Abakristo benshi bemera ko Yesu yapfiriye ibyaha byacu, ariko ico ngo duhinduke gukiranuka kw'Imana tibacemera. Kuko iyo bajije umuntu kwamatse uri umukiranutsi azamahakana. Niko abadukurikirana ko barumva. Sizi nimba wowe wemera kuko uri umukiranutsi, urumva? Kandi uko umuntu yosoma ari n'amakora azahimbiza indirimbo muri iyi verse. Yahindutse icyaha ku bwacu kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Abakristo cyo guhinduka icyaha ku bwacu, icyo cyo bose baracemera. Ariko icyo cyatwe guhinduka gukiranuka kw'Imana, icyo ntibacemera. Kuko iyo uje no mu ikanisa uhawe wigisha ukavuga ngo abakiranutsi nibazamura ukuboko hejuru, tibo yazamura. Abakiranutsi nibazamura. Wewe wemera iki rero? Shewe nemera byombi. Nemera ko Yesu yahindutse umunyabyaha, yikoreye ibyaha byacu, anambika gukiranuka. Uko ni nako tuzaja mu ijuru nyine, nuko dufite gukiranuka kw'Imana. Iyo tutakugira ntaho twogiye. Reka dusome hano. Nahari wasomye mu Baroma uze kunyibusa utanyibagiza tuko. Reka dusome hano kugira ngo twumve mu Baheburayo. Nsomera Abaheburayo 10:26. Sobanuriye ko once saved always saved, mbese wakijijwe yarakijijwe, yahindutse umukiranutsi w'Imana. Dusomeraho. Niba dukora ibizankana sibyo wagiye kubaza. Soma nta kibazo kugira ngo undi yumve. Niba dukora ibizankana tumaze kumenya ukuri, ntiyaba gisigaye ikindi gitambo c'ibyaha
keretse gucirwaho iteka. Niba dukora ibyaha nkana tumaze kumenya ukuri ntihaba hagisigaye igitambo c'ibyaha keretse gutegerezanya ubwoba gucirwaho iteka no gutegereza umuriro w'inkazi uzarya abanzi b'Imana. Urumva uwasuzuguye amategeko ya Mose ko atababarirwa wija kure ngeze navuze 10:16-17 none kuri mwe uyu muntu w'umukiranutsi uri umukristo wamaze gukizwa wamaze kuba kwakirwa ubuntu yakoze icaha abari iki? Mbere yuko duvuga kuri no jambo tubanze turebe nimba dukora icankana tumaze kumenya ukuri noneho twama turifata gutya tutitaye kuri context uyu mwanditsi yamavuga kuko cyanditse bakunze no kukibaza duhita tugishira ubunyine muri ubu buzima tukiaplike nimba dukora icankana tumaze ubunyine uvuye hano uragiye gusambana jewe nawe nimba dukora icankana tumaze kumenya ukuri kandi twarakijijwe nta kindi gitambo keretse gutegerezanya umuriro uzarya abanzi b'Imana. Naje no kubaza ubunyine ko abadukurikira bose njewe nawe tureka abapagani tuvuga bakijijwe ntabyaha dukora uraza kutubwira nyine twaje tuhibaza ico ni kibazo nari bukubaza tubwire ko mutagikora cyangwa se no ko dashakaga igisubizo cya kino kibazo wabaje hari ibibazo ugomba kubanza kwibaza kugira ngo wumve ntabyaha dukora abakristo turabikora tubikora tufate niko nyine abantu bishaza bisobanura mu kanisa nimba dukora icankana tumaze kumenya ukuri nta kindi gitambo keretse kurimbuka noneho ngahe nawe bibaze none ko twakijijwe njewe nawe ndashaka dukora tugikora dutegereje kurimbuka. Nimba dutegereje kurimbuka njewe nawe nundi wadukurikira none agakiza kari aho ngaho nikibazo kwire kwibaza. Hari abaza bavuga ngo yangu urabona ngo hariho ngo icaha ngo akabanga ucankana ngo ni ikintu wakoze ubizi cyangwa wabigambiriye turese uburyarya ibyo byose biza bitugwirira hari byo kugwirira hari byo ugambira ariko kubera uburyarya bw'abantu sino kwemera kuri kamera habe nabandi no bazana tibo kwemera ko ari ibyaha bokora bagambiriye nuko idini toza uburyarya ariko tuvugisha ukuri ntabwo mvuze ngo tukirinda ibyaha nanjye nzamzirinda nta nubwo mvuze ngo twanga ibibi tugomba kuzanga ariko umukristo wakijwe arashobora gukora ikintu cyamubwira atateguye kimwe nuko yo kumvirira rya kamera gakora ikibi bizabiba kandi nunagenzura no hanze no mu mihano no mu makanisa hari ibyaha uzosanga abantu bakoze bagambiriye hari n'abaza bashwana bakazasabana imbabazi nyuma y'amezi 6 wombwira ngo ico cyakugwiririye habe n'ubu kutuba tuvuga uko usanga hari abakristo basengana bamwe bicaye bafitanye amakonfli kico kintu wovuga ngo cyakugwiriye n'utundi n'ibindi bizabiba abakristo bazakora icyaha bakigambira kizakiba none se tuvuge koko ikindi cyaka bintu nakubaza ko none tuzi ko ibyaha byose turabizi amazina yabyo tuzi ko kubesha ari icyaha tuzi ko gutukana ari icyaha tuzi ko kugambana ari icyaha tuzi ko umujinya ari icyaha tuzi ko kwifuza ari ibyaha tuzi ko gusambana ari icyaha tuzi ko kugira gutya ari icyaha none muri ibyo byose ko tubizi ntaco tuzakora nimba ari yino jambo rico risobanura izo byaha byo ntibyakuweho mu mategeko uyu mwanditsi ico yarimo avuga hano arimo arabwira iki gitabo kivuga ni comparaison isezerano rya kera n'isezerano risha uri umwanditsi karaburira abahe naco gitwa cyita rwandike abaheburayo specific ku baheburayo hano harimo masomo ugitangiye kuri chapitre ya mbere ugenda ureba bagenda bakora comparaison cyangwa se bagaragaza superiorité ico kino isezerano risha riruta irya kera bakagaragaza uburyo Kristo aruta abamarayika bakagaragaza uburyo Kristo aruta abatamzi uhere kuri Aroni umutamzi mukuru bakagaragaza uburyo Kristo aruta Mose bakagaragaza uburyo mbese ubutamzi bw'isezerano rya mbere butandukanye n'ubwirisha bakaza bakagera kuri Abrahamu mu gice cya 7 berekana inkuru ya Abrahamu na Melkisedeki berekana ko Kristo cyangwa se Melkisedeki yari superieur wa Abrahamu bigaragara ko Abrahamu bose na ba Mose n'abandi bari munsi ya Kristo uyu mwanditsi karabashishikariza kwemera kuno kuri cyangwa se ukuri gukomeye arizo mbaraga z'umusaraba none akababwira ati niba dukora ibyahankana tumaze kumenya ukuri nukuvuga ngo ni umuntu wumvise ukuri wamenye ukuri kuri gana ubutumwa bwiza hanyuma yanga kukwizera wamenye ukuri ariko kuri ku butumwa bwiza bwa Kristo none guteye umugongo niki ico gituma Mose yavuze ngo ntihabaki hagisigaye ikindi gitambo ntihabagisigaye ikindi gitambo keretse gutegerezanya ubwo umuri uzarya abanzi b'Imana
nta kindi gitambo gisigaye kubera iki wirengagije igitambo nyakuri wirengagije igitambo cya Kristo nta kindi gitambo c'ibyaha kizatangwa kuko hatambwe kimwe nta kindi kizatangwa munsi yahise anabisobanura neza aravuga ngo wasuzuguye amategeko ya Mose yagombaga guhabwa ibihano none si nkanswe umuntu wakerensa amaraso y'isezerano kera hanga akoze comparison y'isezerano ry'amategeko uwasuzuguye ino system ya mbere iriya amategeko yagombaga guhabwa ibihano none umwe ukerensa agakiza cyangwa wirengagiza ubuntu bw'Imana kanga kwizera Yesu bizagenda gute ariko si ukuvuga ni umukristo wacumuye iwe yizera bwa butumwa ngo kera ngo akiriho iteka iyo kuko twizeye we ntabukeresheje kuko iyo twizeye Yesu ncyabukeresheje ikigukiza yakoze icyaha ariko icyaha kitamwambura ubugingo hari aho bigaragara ko hari icyaha cyambura ubugingo n'ikitabwambura turakwereka none mbere yaho niyo nanishatse nsobanura banze wumve rero reka duhere haruguru naho ubanze uhumve nawe aranda makuru Abaheburayo igice cya 10 no ku murongo wa 10 nguko gushaka kw'Imana niko kwatumye twezwa ngo tubeshejwe nuko umubiri wa Yesu watambwe rimwe ngo be bihaga iteka ryose gushaka kw'Imana niko kwatumye twezwa tubiheshejwe nuko umubiri wa Yesu watambwe rimwe kandi uko gutambwa ngo be bihaga iteka yatambwa kubw'ibyaha byacu kandi byiteka ntabwo ari by'igice kimwe urumva aho ikindi kandi akavuga ngo ku murongo wa 14 10 no ku 14 akavuga ngo kuko abezwa yabatunganishije rwose igitambo kimwe kugeza iteka ryose yabatunganishije igitambo ico gitambo rero ico yadutunganishije cyiteka ryose abezwa nabizera Kristo Yesu yabatunga ntabwo bavuga ngo agenda batunganisha yarabikoze yabatunganishije igitambo kimwe cyiteka ni ikintu cyabaye muri past rero kuri ico kibazo kindi warubajije so mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana 2 urwandiko rwa mbere rwa Yohana 2 bana banje bato mbandikiye ibyo kugira ngo bana banje bato mbandikiye ibyo kugira ngo mudakora icyaha icyakora nihagira umuntu ukora icyaha icyakora nihagira umuntu ukora icyaha umurengezi kuri data wa dufite umurengezi kuri data wa ari we Yesu Kristo kirano yavuze ngo bana bato mbandikiye ibi timugakora icyaha ubuzima bw'abizera aberetse uko bagomba kubaho ntimukore ibibi aravuze ngo icyakora nihagira ugikora dufite umurengezi kumana wakoze witanga ibyaha byacu hari ukuntu mwikanisa bazavuga ngo bese araza kurengera hari ukuntu bazavuga ngo ntimugakora icyaha ngo icyakora nihagira gukora icyaha ngo twibuke ko dufite umurengezi iyo twibuke ni abantu baza bayongeramo ariko ntiri muri Bibiliya hasome neza iyo ntiri mwibuke iyo mwibuke ntirimo nuvuga ngo haravuga iki mbandikiye ibi ntimugakora icyaha icyakora nihagira ugikora dufite umurengezi ni garanti kandi uwo murengezi ntabwo hatamba igitambo yitanga ibyaha kera ni ikintu yakoze hasome neza wumva ko wavuga kuri kamera hasubiremo oyasubiramo none subiramo bazi ikibazo ibi bihabanye gute na ririya nari nkubwiye mu Baheburayo baravuze ko ririya ryandikiye Abaheburayo iriya cy'Abaheburayo cyakivugwa no kwirengagiza ukuri kwanga kwizera ubutumwa bwiza ariko uwizeye Yesu mugakiza ariko hose havuze ibyaha banza witonde uwizeye Yesu niki kimukiza nukuvuga ngo banza havuze ibyaha ariko banza urebe bano ntabwo higeze havuga kutizera havuze gukora icyaha nkana kandi gusambana n'icyaha bisobanuye ngo wagiye gusambana si icyaha yakoze nkana banza witonde banza nsubizaho ugiye gusambana ubu nyine tuvuye hano tububikoze nkana ubugikoze n'icyaha wakoze wagambiriye naje nkubaza nkana niki naje nkubaza ngo nkana nukugambirira n'ubu ugomba kubanza ukamenya icyaha muri Bibiliya icyaha kirimo uburyo bwinshi icyaha kirimo uburyo bwinshi muri Bibiliya hari icyaha kuba waviole ikijambo rivuga hakabaho na main sin icyaha nyamukuru cyo kutizera Bibiliya bitandukanye ariko uyu ni wamaze kwizera bavuze hano tugende gahoro ugomba kubanza ukareba context ya kino gitabo cy'Abaheburayo cyo kivuga kuko munsi yamaze hano arahavuga ngaho mva hano munsi si ibintu byo gupfundikanyaga ngo turazingazinga usoma hano munsi wumve kugira ngo wumve icyaha kivuga ngo wasuzuguye amategeko ya Mose ko atababarirwaga ngo ahubwo bakamwicisha abagabo babiri cyangwa batatu bamushinje kansu ukandagiye umwana w'Imana agakeresa amaraso y'isezerano amaraso yamwejesha agahemura umwuka utanga ubuntu timugire ngo azahanwa igihano
gikwiye cyangwa kiruta by'aba bandi. Karagaragaza abirengagije amategeko cyangwa se amategeko ya Mose, ni abagomeye isezerano rya kera bakiyopoza kuri icyo kintu, bagombaga guhabwa iki gihano. Noneho namwe nimwanga abakijijwe, namwe nimwanga kwizera ukuri, urumva hari ingaruka zizabagiraho. Cyo gituma hano yavuze haruguru, ukora icyo cyaha ngo nta kindi gitambo ategereje, nta kindi gitambo ategereje. None se ubu nyine wowe wicumuye, nawe nkubaza ubu nyine ukoze icyaha, wavuga ngo nta kindi gitambo utegereje. Noneho duhita turifata iyi context mpa ndivugamo, tuyireke. Noneho tuyifata iyo yawe n'iy'abandi bumva gutyo, tuhita tubishira gutyo. Ukora icyankana nta kindi gitambo ategereje keretse kurimbuka. None njewe nawe n'undi dukurikira ko tuzaducumura, nta kindi dutegereje no kurimbuka. bazabasaba imbabazi. Hano havuze gusaba imbabazi, nyereka script ivugamo no gusaba imbabazi, sibyo? Kugira ngo basaba imbabazi iyo ibyo bamaze kuba. Hano ngana nawe nyereka hano hari ijambo gihavuzemo gusaba imbabazi. Hari ibindi byuzuzanya n'ibyo wenda byanditse ahandi. Muri kino gitabo nyine ishapitira 10, kuko gushogora verse imwe ukayisobanura ushaka utarebye context, niho byo bizara yamyumvire nakubwiye. Ariko urebye context muri ishapitira 10 unyerekaho yavuze ngo ariko ni mucumura, donc nukora icyahankana worimbuka, ariko igihe wasabye imbabazi siti worimbuka. Hano hari ariko ahandi ho bigenda biti. Oya tubanze tugende gahoro, nahuye ngo ntidutaruke kugira ngo ikintu kiza kibakiri. Hano harahavuzwe, ubanze umbwira ko wahabonye cyangwa ntahari tubone kumuvinga. Igituma ari wowe mbajije, ntabwo ari wowe bambarije, kuko abanyamakuru uzi ko batabazwa bafite ubwo budahangarwa. Ariko imbambajije wewe nkundi udukurikira utemera ibintu mvuga, nico mbikore nta kibazo. Nuvuga ngo nawe nunsubiza uzonsubiza nkawe cyangwe nkabo, nta kibazo. Noneho tugende muvinga tumva dukoze icyankana tumaze kumenya ukuri, tuvuga ko nta kindi gitambo dutegereje no kurimbuka. Haba Kristo badukurikira ntibagicumura. Hari ukuntu badavuga ngo nico ngo wagambiri aho, ntabyo muza mugambira mukabikora. Uzi ko abakristo tugira ubujyajya bwinshi. Reka nguhe urugero rw'ibyaha dukora nkana uhita uzumva. Mu bakristo uzosangamo abakristo basambaye, uwo bisanga mu bavugabutumwa, ubisanga mu bapasiteri, ubisanga mu bitwa abanyamasengesho. Izo kese wowe uzumva, ariko bazakubwira ko batagize. None wombwira ngo icyaha cyo gusambana cyakugwiririye, umugore se yaje mu nzozi usinziriye byamabibi, icyo ntiwakigambiriye. Yesu yaranavuze ngo nurebe umugore wundi ukamwifuza, imbere y'Imana n'icyaha. Twebwe tuba tuzorosha tukavuga ngo urabona ngo ni kwifuza niba byabaye imbere. Yesu yaravuze ngo umucamanza ureba byose ni kimwe n'uwasambanye. None cyita gute? Abakristo benshi ashobora kubaho mu buzima atabesha, ariko ikintu afitiyemo inyungu uwo mubaza yohindura indimi, kandi si ibintu byamugwiririye, ni ibintu yapanze kubera ko agifitemo inyungu. Sawa, abanyabuntu umwemera, maze tugende gahoro, urumva birajana. Abanyabuntu umwemera gusaba imbabazi. Kurambaza ibintu byinshi, hari ibintu ntarasubiza. Twabona nk'iki cyo mu Baheburayo hari ukuntu tugitaye mu nzira, kuko ukuntu wakibajije sinzi niba wanyuzwe wenda cyangwa niba twagisubije cyangwa udukurikiye natanyurwa tuzagaruka. Sawa, kubera umwanya kandi tugufite hano dukeneye ngo dukore kuri byinshi byose ntitwobimara, titwosobanura Bibiliya yose ngo tuyirangize. Reka ngasubiza kiriya kibazo wabajije. Aha wari usanzwe mu makanisa usanzwe cyangwa wakuriyemo, none tubone kuja kuri cyo kindi cya kabiri. Ugerageza gusubiza ambrefe, kuko nutinda ku kintu cyane biratwara umwanya bitume byose tutabyumva. Tubona nk'icyo kintu nani ngo urugero rwa mbere, Yesu yahindutse icyaha ku bwacu kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Icyo cyo gukiranuka abakristo benshi tibakemera, bemera ko Yesu yaje afira ibyaha, bemera ko Yesu yaje kugira ngo tube abakiranutsi, ariko ntibemera ko ari abakiranutsi. Bemera ko Yesu yaje aradupfira kugira ngo tube abera, ntibemera ko ari abera. Kandi nusoma inzandiko z'intumwa zigenda zivuga ngo abera turabandika, abera b'Ikorinto, abera b'Anyinaka, abera barabatasha, abera. Mu nzandiko za Pawulo n'izindi ntumwa uzahasoma uzogenda usanga muri introduction cyangwa muri conclusion bakoresha iyo jambo abera. Ariko amakanisa menshi uzubabatse abera bari hano, muri abera ntawera uri hano, umwisi ntawera. Kandi ntabwo yazuba ngo bazobabera nibagera mu ijuru, abo nabera abantu ku isi yazandikira. Kuko se niki biva mu ruvange wo kuvanga amategeko n'ubuntu, noneho iwa kipimira ku mategeko akabona yacumuye, akabona si umukiranutsi, akabona si uwera. Kandi muri Bibiliya ntabwo tubabera kubera gukiranuka kwacu,
nta nubwo tuba abakiranutsi kubera gukiranuka kwacu turi abakiranutsi kubwo kwizera aho kurategera turi abakiranutsi kubwo kwizera niko birigaragaza wenda nukeneye izo point tuzovuga amoko abiri yo gukiranuka birivuga hari gukiranuka guheshwa no kuzuza amategeko nta wabishoboye hakaba no gukiranuka duheshwa no kwizera umwami Yesu rero abizera Yesu turi abakiranutsi turabera iyo kera ni difference ya mbere nkwereka yabaye ini jambo rya kabiri amakanisa menshi twakuze kuva muri Sunday school tukiri abana kuva na ruguru bakatubwira ngo kuko Imana yakunze abari mu isi zatumye itanga umwana wayo kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho ubu nyine uzubaza umukristo se warizeye naramwizeye ufite ubugingo buhoraho ndabufite Yesu yoza woja mu ijuru musimbize tiwumva kera cyangwa ngo biterwa nuko nsanze agusanze gute nza nkunda kwivuga cyane hari uwo nasanze ahabwira abandi ngo Yesu azodufashe aze niyinga atazije niyinga gahorero kuba atabantu boja mu ijuru urumva uko kose ni rwa ruvange rutuma umukristo avanga niyingaho ntabyaha bikorwa niyinga tuba turi muri mood y'amasengesho urumva yosanga nyine wenda indirimbo irimo tukazamurana n'itorero urumva uko kose ni ugushidikanya kutamenya ubuntu bw'Imana icyo ari cyo ikindi kandi kiri aho ngaho mu makanisa menshi baza bemera aya makanisa ya Kristo baza bemera ko Yesu yapfiriye ibyaha byacu bakiziza za Noel ivuka rye na Pasaka na za Pentecoste ariko ntibemera ko bababariwe uvuze ko wababariwe bazama ngo si nawe ari muri babandi b'ubuntu ngahe nawe unsobanure n'undi wese udukurikira Yesu yapfiriye ibyaha byacu ariko ntitwababariwe bisobanura iki cyo kintu wowe kurumva ico kintu ari igiki yarabipfiriye ibyaha ariko ntitwababariwe none gupfira ibyaha bisobanura iki ngahe nawe utekereze cyo ni ikintu kidafite meaning kandi tuzatwemera gutyo Yesu yapfiriye ibyaha byacu Yesu yancungure ku giti kandi abohora umutima wanjye cyangwa ubugingo bwaje tangazo cyane n'imbabazi ze kwa mukubita mu gisirimbo ariko bakubatse se warababariwe ko ngo abandi bakubwira ngo Yesu yambabare ngo bizashize ngo nose ngo nibyo nzakora ko nzacumura nabyo se ibyo ntibirimo ibyashize ni ibihe wewe wavutse ejo bundi muri 90 wavutse muri 80 na kangahe wavutse muri 70 Yesu yapfuye muri 70 ibyo yabibabariye ryari ni pastor yawe wewe Amerika pastor yawe ni gute ngaho sobanura rero uvuze uko abandi bemera baza witonde rero maze kubwira izindi point ngaruke kuri iyo maze kubwira izindi point kugira ngo abantu bumve ico wabajije kero ugende umva difference baze witonde ureke kugira naho muza mugenda mudushinje ibyo tutanavuze nuko tuvuga ibyo mwigisha muza mushinje ibyo tutavuze nibyo rero tutatangira kuvuga ko barwa kw'ibyaha abantu bakavuga ikindi kandi agakiza ni kamwe Bibiliya ni imwe kwizera ni kumwe umukiza numwe imyumvire gusa nitandukanye kandi imyumvire iva mu kudasobanukirwa naho ubuntu nubwo bwakisha bizera kandi ubuntu tibukire kubikizera mu ikanisa uzi kuba nyine hari aho umuntu wose ukwipresente ko uri kwigisha ubuntu abantu bakama kubonamo nk'umuntu utemera gutyo uwo muntu uri kudusobanurira umeze uko ni umupagani cyangwa ni umukristo umurimo wo guca urubanza si uwanje ariko naho Imana niyo mucamanza gusa aho hateye ubwoba icyo nakwereka hateye ubwoba abaye yarakijwe ari umuntu wakizwa rwose akizera ariko akabura inyigisho nzima zimurera kugira ngo akure mu gakiza kuko habaho kuvuka no gukura ugakura wendaga akavangirwa mu gukura habe n'umwana wariye nabi yazanyangara ndumva ico barashoboka ko hari abari mu ikanisa bafite ubwo ruvange bakijijwe bakagira hako hakaba n'abandi badashobora gukizwa kubera izo nyigisho umwigisha kuko uramuvangira ntamenye icyamukije nimba akijwe n'ubuntu akizwa n'izo nyigisho cyangwa akizwa no kwizera Yesu none se numbwira umuntu ngo Yesu yaragupfiriye kabimwigisha kamwigisha ko yapfiriye ibyaha bye ariko ngakana ko yababariwe uko ndabamubwiye uhe Yesu kamubwira ko Yesu yaje kugira ngo abe umukiranutsi ariko Yesu umukiranutsi kamubwira ko Yesu yaje kugira ngo abe uwera amaso y'Imana ariko nturi uwera nose urambwira ngo arafatikiye kamubwira kuko niwizera Yesu ufite ubugingo kandi ufite ubugingo ntazarimbuka so
ariko nkamubwira ngo igihe Teke wacumuye yawe. Uyu ni umupagani. igihe wacumuye urimbuka subizaho ni umupagani cyangwa ni umukirisitu nakubwira ngo umurimo waje so guca urubanza gusa ari kurigisha ariko niyo icyo- mpamvu witwa evangeliste ugenda ubwiriza abataraki iyo mbwiriza rero Eh. iyo tubwiriza ijambo ry'Imana uja kubwiriza abandi iyo tubwiriza ijambo ry'Imana tubwiriza ahantu hose ubwiriza mu ikanisa no hanze ariko si uri kubwira- umupagani wo hanze iyo muganiriye cyane iyo ari umwe uza wumva level yiwe kubera iki ukamenya bamugize umupagani ndavuga hari abantu bumva kumva amakuru y'agakiza n'aya bibiliya nta nama abo mupagani ryari amakuru ya bibiliya n'aya yesu ari mu gicuku urumva hakaba noneho n'aba ngaba bari mu ikanisa nabo bari mu ruvange nabo ukwiriye kumwigisha kugira ngo urwo rujijo uratinya guca urwo urubanza urwo rujijo rumuveho tubanze twujane marite Mm. kuravuga hamwe ngo ntuce urubanza none umuntu yabaye umupagani ryari ese igihe yamubaye ntiwaruciye umuntu utizera yesu none uramwita umukristo Hmm? kuko barahari abatizera yesu abari hanze barahari batizera yesu ariko aba bandi bari mu ikanisa uremera ko bamwizera hakaba n'aba bari mu ikanisa bamwizera So, ni abapagani niho nabajije baramwizera ariko bari mu rujijo ariko ni abapagani bafite uruvange rubyara urujijo rero babakwiriye inyigisho nzima zikura umuntu muri urwo rujijo ariko si umupagani cyangwa nimba umukirisitu. akijijwe urumva nimba akijijwe imana ishimwe uramubwiriza uvuga ijambo ry'imana yunguke kumenya akurire mu buntu bibiri ivuga gute iravuga ngo twakijwe n'ubuntu bwo kwizera Abaefeso 2 n'uje mu rwandiko rwa Petero wa kabiri rwandiko wa kabiri 3:18 hakabaho nuko mukurire mu buntu abantu rero bakuza ariko bakavangirwa uruvange rw'amategeko n'ubuntu ni byiza kubigisha ukuri k'ubutumwa bwiza kugira ngo bakurire mu buntu rero no mu ikanisa hoba harimo abadakijijwe hoba harimo n'abandi bakijwe bagwingiye nabo bakeneye inkuru nziza y'ubuntu bw'Imana ariko abo ngabo bari mu ikanisa rero bakijijwe kuri wewe urumva ntibari mu buntu ntibemera ubuntu bemeye ca gice kimwe kuri wewe ni abapagani akijijwe aba ari umukirisitu aba ari umukirisitu kuko yakiraga akiza ariko aba ari ahantu yikoreye imizigo araremerewe kanguhe urugero naje nguyihereho urugero jewe ubwanje nigeze kuja gusenga 2016 fata amasengesho igihe kirekire urumva tibyane ngomba ko mbivuga ariko reka tubivuge kubera izo mpamvu fata amasengesho okay tibiza byiza kuvuga ngo narasenze guke cyangwa nasenze kibazo tanga ubuhamya hari nkigiye biba bisa nko kwivuga cyangwa kwihaya ntibise neza ariko kubera ko ari impamvu z'ubuhamya Imana ireba iyi intention nawe uzumvire muri iyi intention ntibajaji nka nta kibazo uzumvire muri iyi intention jewe nagiye gusenga inja ku musozi Kampala maraho ukwezi mu masengesho nasenge muzo naza nsengera naza ngo Imana nishaka izonyime byinshi ariko Imana izomperezo gisa kandi nkumva ndi gusenga neza nkumva ko ndasenga isengesho ri spiritual kuko sinararika iby'isi cyane Imana izompe gusa iherezo ryisa ngaho mbwire igituma itanzeho urugero naco gituma nivuze ati kwari ukwivuga kwarugira mbwire abandi bantu bameze gutyo none uwo mbwira ngo uzutarama kuraririmba kumura kubita umukunga ko muruzuzwa ko muragira gute Yesu karakora ibitangaza muri wowe warangiza ukaja gusenga Imana ngo iguhe iherezo ryiza hari wari wasoma intuma zija gusaba iherezo ryiza intumwa za Yesu cyangwa abakristo bamaze kwakira umukiza bamaze kwakira umwuka wera hari abakristo babonye baje gusenga baje kubwira Yesu ngo azabaherezo bwiza kuko kwakira agakiza n'ubugingo bw'iteka none umuntu wakiriye ubugingo bw'iteka urasubira kandi uje gusaba iherezo ryiza uri mu iteka n'iteka ryose izo biva kuki kandi biva kuri za nyigisho zikubwira ko wicara ubu wa Yesu mukandi kandi ukaba wa Satani wacumura ukava kwa Yesu wagaruka ukagaruka kwa Yesu wasubira gucumura ukwarara na iryo sengesho narisenze mu gikirekire Imana izamperezo giza ntaho Bibiliya yabwiye abakristo usaberezo giza urumva ico nk'ico kintu kiva mu kudasobanukirwa hari abantu badukurikira bashobora gusenga iryo sengesho muri uwo munsi ndi gusenga narose inzoza aho ngaho umuntu kwambwira ngo nsoma urwandiko rw'Abakolosayi nari mfite Bibiliya ndayitora ndayisoma mbona ndasoma urwandiko rw'Abakolosayi kamwe kukubwira amagambo amwe y'ingenzi sinzi nimba ikiganiro kitatu bana kirekire cyangwa nimba tudacikije ndebe ngaya magambo yo mu Bakolosayi ube nkuyumva ube nkusoma nk'Abakolosayi 1 no kuri 13
haravuga ngo niwe wadukuye mu butware bw'umwijima akatujana mu bwami bw'umwana w'ukunda. Yadukuye, ntabwo avuga ngo azadukura, already abo ni banda bizera. Yadukuye mu butware bw'umwijima tujana mu butware bw'umwana we, yadukuye mu butware bw'umwijima akadukuraho akatujana mu bwami bw'umwana w'ukunda. Kiri jambo narese umitekereze niko byagenze. Ku murongo wa 14 ngo niwe waducunguje amaraso ye ngo tubone kubabarirwa ibyaha byacu. Niwe waducunguje amaraso ye ngo tubone kubabarirwa ibyaha byacu. Kunabwira byanje mu ico gihe usome nanone nko ku murongo wa 27 cyangwa 26 26 ngo aribwo bwabwiru bwari bwarahishwe werekera kose n'ibihe byose, ariko none bukaba bwarahishuwe abera bayo. Abimana yishimiye kumenyesha ubutunzi bw'ubwiza bw'ubwo bwiru bwageze mu banyamahanga, aribwo Kristo uri muri mwe ibyiringiro by'ubwiza. Aribwo Kristo bwari ubwiru mbere, ariko bwarahishutse. Ubutumwa Paulo ngo ariwe Kristo uri muri mwe ibyiringiro by'ubwiza. Ijambo ryangizeho ububasha uwo munsi ndigezeho ni iri jambo riri mu gice cya 3 ku murongo wa 3. Nk'uko mwapfuye ngo kandi ubugingo bwanyu ngo bushamwe na Kristo mu Mana. Ngo kandi ubwo Kristo ari we bugingo bwacu azerekana namwe muzahera ko mwerekananwe nawe mu bwiza bwe. Kuko mwapfuye nizeye Kristo mu magambo twafanye na Yesu mu rupfu rwe tuzukana nawe. Ngo ubugingo bwacu ngo buhishanwe nawe mu Mana, burahishwe bushanwe na Kristo mu Mana. Ngo kandi Kristo niyerekana ngo tuzahera ko twerekananwe nawe. Haniho ntanakoresha ngo azoturukira ngo natwe ngo maze ngo tumve impana ngo tumurangize, nubwo naho hari simpakanye, ariko haniho hasagaragaza ukuntu twabaye connected nawe ngo tuzahera ko twerekananwe nawe. Iri jambo nawe sumwirantangaza. Ubugingo ntangira kuritekerezaho, ubugingo bwanje bushanwe na Kristo mu Mana. Uziko nari nafashe muri iyo minsi naringiye kuvuga nasabye Imana iherezo ryiza. Fata icumweru cyo gusaba imbabazi. Kugira ngo uzosaba Imana ibyifuzo nshaka gusengera n'ibindi n'ibyo cyane cyane cyo narimvuze cyifuzo nyamukuru. Nabanje gukora ngo icumweru cyo gusaba Imana imbabazi. Umva bene iyo judgment kwicira urubanza ugasaba Imana imbabazi z'icumweru. Uzicaho utakoze. Ibyo nibuse byabakera nico ntekereje nakantu arigiye natekereza kuko urabona ari ukuntu nashikara ukava no ku murongo sometimes none akavuga ntekereza nimba ari n'umuntu noba narakosheye cyangwa nimba aragakinakoshe nakubajije ikibazo karura gisimbuka ngo ese abanyabuntu mwemera gusaba imbabazi. Wabanje ukareka nkarangiza kuragenda usimbukaga ko arizo mbaye nshaka gushorera nerekane by'urugo. Watubwiye ngo yego turazisaba cyangwa nti tuzemera ugakomeza ningira ndaba ntaye n'umurongo ko ndishya mu gusaba imbabazi. Reka turangize kino wamugikurikizaho. Nari nkubwega uko nasabye imbabazi icumweru kirashira sinakirangije ku mushi icumweru cyo narose zonzose. Soma hano kuko twafuye ubugingo bwacu bishanwe na Kristo mu Mana. Tangira kwitekereza isku ko niko biriya bivuga ubugingo bwanje bishanwe na Kristo mu Mana. Mvuye nibwo namenye ubuntu, nibwo nahuye n'umugabo twaganira inshuti yanje menye ubuntu. Nakubwira ubuntu ni kandi nibisandise bazanyereka n'ibindi zo mu Baroma n'ahandi numva Yesu nabati biga ahubwo nizo nari nahawe. Rero iyo mvuga ubuntu nzamivuga mbihagazeho nza ndeba bibiri kivuga kanareba na reality no mu bantu kandi kanareba n'icyatumye Yesaza yaje kuko nta muntu wokwikiza. None tuce kuco gusaba imbabazi warukene ko ube bref nusubiza kugira ngo twihute kuko wenda inyigisho ntitwozivamwo kandi abadukurikiye namwe mwihangane mugende musoma byibuze kugira ngo bize kudufasha. None nari nkwaje ngo se abanyabuntu mwemera gusaba imbabazi, imbabazi ziremewe cyangwe zararangiye twarazihawe? Ndavuga reka mbivuga mu magambo nka 3. Imbabazi bibiri ivuga kandi nanje nemera. Ni imbabazi z'umuntu ku wundi. Arizo ziriya Yesu yazabanga umuntu naza mbese yagukoshe mbese akaza mu mubabare ngo se jambo bavuganye na Petero gusaza mu mubabare inshuro nimba ari 77 Yesu amusubiza. Uriya yazavuga umuntu ku wundi kuko Yesu yese nabipresisa. N'ikibazo Petero yamubajije. Nemero kubabarira umuntu inshuro nyinshi. Nawe ubwawe nkose cyangwa usabye ubwiye ibyo gusaba nagukoshe noza nkagusaba imbabazi. Kimwe nuko nawe uzi ukazinsaba. Ariko izo ni izihe imbabazi? Ni imbabazi zo kugira ngo tubane neza bizera abakristo bakwiriye kubana neza mu bumwe mu rukundo mu mahoro. Ariko si imbabazi zimpesha ubugingo.
si imbabazi zimpesha ubugingo, ni imbabazi nsabye mwene data ko namukomerekeje kugira ngo tubane neza. Abakristo bakwiriye kubana neza mu bumwe, mu mahoro, mu rukundo. Ariko si imbabazi zo kubona natakaje ubugingo cyangwa ngo ngiye kumbabara ngo ngarure ubugingo. Sawa. Ikindi wavuze ngo imbabazi z'Imana izo yazitangiye mu maraso ya Yesu. Sawa. Wavuze ngo mwahawe agakiza. Iyo wakijijwe biba birangiye, ntabwo ushobora gucumura ngo bivemwo birangire. Kuva mu biki? Mbese mu kwizera nakijijwe, nemeye Imana, ntabwo bishoboka ko umuntu ashobora gusura gutakaza ku gakiza. Si ubundi gukizwa nanjye nkubajije, iyo uvuga ngo narakijijwe, warizeye, ubajije ngo narakijijwe, uvuze wakijijwe iki? Kwizeye iri sezerano twavugaga. Mbese ico wizeye ubu nyine ico wakijijwe nico mpayembaza. Kubu nyine nkubajije, ico wakijijwe ndagusubiza. Kubu nyine nkubajije, taho nabe ni arukuntu muza mutaruka kiryo somo ryo gimbabazi no kubabarirwa n'ibitambo. Iyo nyine ugakozeho turagatambuse. Si isomo ga hano ni interview, ni wenda si isomo twateguye uza ni igisubizo. Ejo cyo nyine cyo twara umwanya munini kuturagitambutsa ariko ni ikintu kinini. Igasaba na scriptures zimwe ziza noneho abantu bakagenda babaza. Ariko tuzobishakira umwanya ari isomo kwabyo niyenda kandi muzamubyigisha, ariko nyine tusubize ku kibazo, tugaruke kubuzagakiza. Ubu nyine umuntu arakijijwe, tuvuga ngo yakijijwe iki kugira ngo tumenye icyo atakaza yari yahawe iki. Iyo umuntu akijijwe abakijijwe iki? Tubwire wowe kubwawe wumva ari iki? Tubwire wowe nibyo basobanura. Ntabwo rubona ibyo nize icyo birivuga ku gakiza. Iyo umuntu akijijwe uvuga ngo arokora urupfu rw'iteka cyangwa kaga. Icyo twari turimo umwana w'umuntu ni ko umwana w'umuntu yari mu rufu. Ese hanyuma rero ku isi cyangwa ni mu ijuru ni hehe akaga? Ibyo ngibyo ako kaga ibyo arokotse ni hano. Nta mupagano uzovana ngo aje mu ijuru. Hazojayo uri muri Kristo, umukiranutsi. Mu mvugo yoroheje, ijuru ntiriza. Uwo niwe tuvuga ngo uyu wa Kristo, umuntu wa Kristo arashobora gusubira kubivamo, yakava mu biki? Mu Bukristo bwe. Uko turasubiza ariko nta kibazo. Reka ntabwo ngiye no kugusubiza ko ndabariza abandi kugira ngo basubize. Ntabwo tuzokizwa ariko tugeze mu ijuru, dukizwa turi hano mu isi. Dusome ijambo ryo muri Yohana 5. Sinzi ko wumvisha ikibazo canje. Nabyumvise. Ako gakiza uko gukizwa birashoboka nko nshobora kugwa nkabivamo. Tiwo bivamo. Ariko icyo wari ushaka kubaza ari ubaza ugataruka no kukindi ukazana ikindi cyanditswe, ariko na cya kindi tutabanje kumenya icyo yakiriye ni igiki kugira ngo tumenye ko kivura. None ukaba wozana icyanditswe kimwe ngo ndebera ngo hano ko aravuga gutyo, none n'umukristo akibaza nyine iki ni igiki. D'abord ugomba kwanza kumenya wakijijwe igiki kugira ngo tumenye icyo agiye gutakaza ni igiki. Yesu yaravuze mu butumwa bwiza bwa Yohana 5:24. Yaravuze ngo ni ukuri ndababwira yuko uwumva ijambo ryanje akizera uwantumye aba afite ubugingo buhoraho kandi ntazacirwaho iteka, aba amaze kuva mu rupfu ageze mu bugingo. Umva, yavuze amagambo 3. Yavuze ngo uwo muntu uwizera Kristo Yesu ngo aba afite ubugingo buhoraho kandi ntazacirwaho iteka. Iteka n'uwo ntazaryozwa ibyaha. Nusoma zindi mvugo. Kindi kandi ngo aba amaze kuva mu rupfu ageze mu bugingo. Kandi urabizi ko abakristo tuzadufana mu isi. None urwo rupfu Yesu avuga n'uruhe? Kandi ntiyavuze ngo azagera mu bugingo kugira babajije ngo se ngo tugera mu ijuru. Wese mu ijuru yavuze hano mu isi. Unyizera aba amaze kuva mu rupfu ageze mu bugingo. Abakristo benshi baraje mu ikanisa ntibamenya ko bavuye mu rupfu ngo bagere mu bugingo. Ari nayo mpamvu zoroha kumvikana gutakaza agakiza kuruta kudatakaza. Mvuze ko umukristo adatakaza agakiza, jewe waje kuva muri no studio imbasa n'uwatukanye mu bugingo ni ntumva imbasa n'uwatukanye. Ariko kubera iki? Kuko nyine ibyo by'urwango rwose twaza tuvuga abakristo bafite mu ikanisa. None ugasanga nako gakiza ntahabanza ngo yibaze icyo yahawe ni igiki. Yesu yavuze ko umuntu umwizera ngo afite ubugingo buhoraho. Ubugingo buhoraho ni ubugingo budapfa, ni ubuzima bw'ubumana budapfa. Naho ibindi byose umwana w'umuntu yambaye biri mu rupfu. Ariko iyo wizeye Kristo uba wakiriye uko kudapfa. Kandi kudapfa si hano mu biravuga, ni urupfu rw'iteka. Akavuga ngo urupfu rwa hano mu isi, urupfu si y'imibiri. Urumva kandi urwo urupfu rurimo ibice nka bibiri kugira ngo byumvikane. Ariko n'imvugo idufasha ubundi kugira ngo twumve. Hari urupfu rwa hano uyu mubiri gutandukana ku
umubiri umwuka n'umubiri cyangwa se ubugingo n'umwuka hamwe n'umubiri gutandukana ubwo ni urupfu twese dusangiye n'abatizera hakabaho n'urupfu rw'iteka rwo gutandukana n'Imana buriya umuntu utizera iyo aba ari mu rupfu aba ari mu rupfu rw'iteka kuko ntari connected n'Imana kandi nanagenda n'uyu mubiri nanafa iwe ni burundu ariko rero iyo twizeye Yesu nivyo Yesu yazaho kuko iwe n'Imana areba ibiri higa akavuga ngo abamaze kuva mu rupfu ageze mu bugingo yaraduze position umuntu yari afite atarizera none amaze kwizera yashizwe mu bugingo yakwira ubugingo bw'iteka ntagifite gufa ari safe kandi ntagifite ngo kuzakirwaho iteka cyo gituma yakoresha n'ijambo rya gatatu ngo abamaze kuva mu rupfu ageze mu bugingo cyo nico turokorwa rero iyo twakiriye Yesu tuba tuvuye mu rupfu tugeze mu bugingo rero gusubira kubaza ngo ese ngo arasubira ngo akatakaza ibiki nuguha urugero ubunyine umwana wawe wavutse umwana wawe ubunyine umwana wawe bizoshoboka ko yinduka umugikuyu bizoshoboka umwana wawe umuhungu wawe yohinduka ndavuga gutya yaravutse akamahinduka kamuba bizoshoboka ivyo ngivyo Adeni kaminyika hari Adeni ya mukikuyu si haba oya bapima wewe abavyeyi biwe nawe bapima wewe nawe muvyeyi bagasanga byarahindutse ntansu wawe wasanga ari undi wamuvyaye sari umugikuyu kuguso wawe kandi abawe se wagiye gupimisha ngo bimenye nabajije umwana wawe wavutse wawe reka dusome ijambo hano mu Baheburayo ibice 6 umurongo wa 5 wa 4 duhere kuri 4 kuko bidashoboka ko abamaze kuvirwa n'umuco bagasogongera impano iva mu ijuru bakagabana ku mwuka wera bakanasogongera ijambo ryiza ry'Imana n'imbaraga z'igihe kizaza maze bakagwa bakavamo tibishoboka kongera kubahindura basha ngo bihane baba baguye bavamuke kuko bidashoboka ko bamaze kuvirwa n'umuco bagasogongera impano iva mu ijuru bakagabana iby'umwuka wera bagasogongera ijambo ry'Imana rizima n'imbaraga z'igihe kizaza maze bakagwa bakabivamo tibishoboka ko bakongera kubahindura basha ngo bihane kuko babongeye kwibambira umwana w'Imana bakamukoza isoni kumugaragaro noneho naje kubaza bavuye muki noneho naje kubaze ahangaha iri jambo ndaza kurivugaho ariko ntararivugaho naje ndabanza kubaza akakantu uyu muntu wavuze ngo iyo aguye umuntu bishoboka ko wakongera kumugarura none nkubaze iyo umukristo yaguye mu ikanisa kuko itso cyo kumugenderera ngo agaruke cyangwa yihane kandi bidashoboka ko yogaruka kuko hano niko gamuza musobanura mazama bati niko hano havuze mu Baheburayo habimaze waguye tibishoboka ko wamugarura tibishoboka ko wamugira abashango yihane naje nkubaze umukristo iyo yaguye tukamenya ko yagendeye mu bibi mu byaha mwari musanze umusengana ejo mukumva ubusinzi bwa mubase mwari musanze umusengana mukumva mu wiwe harimo akajagari ntakijwe ni mu ntambara n'umugore wiwe mwari musanze umuzwa kijwe mukamwumvaho yabaye umusambanyi mwari musanze umuzwa kijwe mukumva ari ukuntu hari ikintu cyamubaye kitari cyiza gituma abakristo n'abapasteri bazaguruka kuja kumugenderera ngo ahindukire ko muramugendera gute kandi hano havuze ko atohinduka teke yawe tubwire wewe oya kuko nisobanura ni wewe nabajije nsubiza ikibazo noneho dukomeze urumva icyo nico nanga iri jambo rivugaho iki kuko umaze kutubwira ko ntibishoboka ko wogwa uve mu gakiza bamaze kukabona Bibiliya igarutse kuri bino abaguye hehe avuye mu nikabavuyemo abatakaje iki nikatagarukamo agakiza urumva hano uyu mwanditsi w'Amaheburayo yarimo yandikira hano abizera hano ntiyaza babwira ibyo kuva mu gakiza urumva yaza babwira gukurira mu kuri k'ubutumwa bwiza mwarizeye mukwire kumaramaza mukaje imbere mu bya Kristo urumva duhere haruguru kugira ngo tubagazafata ijambo muri context murihe ubusobanuro bwayo utari ubwacyo duhere haruguru ku murongo wa mbere n'Imana ndakwereka irindi ryo mu Baheburayo rishimangira agakiza najye unyibutse tunyibagize noneho urebe ko Bibiliya to kwivuguruza ikibazo mbere yuko kuri wowe irivuguruza Bibiliya
oya yivuguruza iyo wasobanuye kutariko. Iyo utakoresheje ico Paulo yandikiye Timoteyo mu gice cya 2:15 ngo gukwiranya ijambo ry'ukuri biza bibyara contradiction. Komeza tugana ku musozo kubera ko wenda ikiganiro cyacu tikize kuba kirekire cyane. Hano bavuze ngo nico gituma dukwiye kuba turese guhora mu byambere bya Kristo, tukigira imbere aho ngo tugere aho dutunganirizwa rwose, tuwe kongera gushiraho urufatiro bwa kabiri ari rwo kwihana imirimo ipfuye. Karabwira bizera ko badakwiriye guhera mu byambere bya Kristo, bakwiriye gukura bakaje imbere. Ubundi agakiza iyo biza kunkundira wari kumpa mwanya cyangwa wenda nibikunda tukazobanza tukavuga agakiza cyarico, tukavuga agakiza mu bice bitatu, niho ukumva kino cyanditswe cy'umwanditsi yazavuga agakiza ubundi kagabanije mu bice bitatu. Ni wenda tuzobiza kubivugaho. Rero kino kigendana no mu gice cya kabiri cyo gukura mu gakiza. Hano rero karababwira kwigira imbere mu bya Kristo. Aba ni abakristo ntabwo ababwira pagani kwigira imbere mu bya Kristo. Hanyuma rero hano ku murongo wa 4 aba ni abantu bakije. Hanyuma hano ku murongo wa 4 hakavuga ngo kuko bidashoboka ko abamaze kuvirwa n'umuco bagasogongera impano iva mu ijuru bakagabana n'umwuka wera, urumva aba ni abakijijwe, bagasogongera ijambo ry'Imana rizima n'imbaraga z'igihe kizaza, maze bakagwa bakabivamo. Anga akoresha kugwa bakabivamo, ubwirwa konsulta mu nkomoko yajyo mu Kigiriki tibakoresha kugwa bakabivamo, bakoresha kunyura ku ruhande. Mu yandi magambo niki cyakije umuntu, twakijijwe n'igitambo ca Kristo watambwe rimwe byiteka. Rero abantu ababwira kuko yatangiye karababwira ko bakwire kwigira imbere tibahere muri bino by'urubanza rw'iteka n'iby'imibatizo n'ibiki iyo step bakwire kuyireba, ariko nibagwa banza witonde. Rero abo bantu karababwira gukura kwigira imbere mu gakiza. Hanyuma nico hano havuze ngo hano kuno murongo wa 4 abangaba basogongeye ibingibi ngo maze bakagwa bakabivamo. Sicyo jambo niryo gariza rigora abantu. Nico nakubwiye no consulta mu Kigiriki kuzaje gukora research tiyavuga kugwa bakabivamo, no kunyura ku ruhande kuri ku butumwa bwiza. Ahubwo no jambo ni rishimangira itano security. Mu yandi magambo icyakije umuntu niki twakijwe n'igitambo ca Yesu rimwe byiteka ngo we bihagije. Rero umukristo udakuriye muri uko kuri ngo ahuguhukiremo agira amashaka yo gushidikanya. Ni nkibi biri mu ikanisa. Niki cyadukijije twakijijwe nuko Yesu yatambwe rimwe ngo bihagije, ni urupfu rwe no kuzuka kwiwe. Uwo mukristo yakiri imyumvire ntagende muri kwa kuri ntakure ngo yigira imbere, aragwingira akagira tibishoboka ko wamuhindura musha ngo yihane mu gihe abagifite imyumvire. Ariko ntiyavuze ko yaguye avuye mu gakiza, ariko yaguye umuntu kandi ntibishoboka kumugarura, tibishoboka kumugarura mu gihe agifite baza witonde, tibishoboka ko wamugarura ngo yihane kuko abayibambiye. Reka twasome neza, abayibambiye umwana w'Imana bakamukoza isoni kumugaragara. None se kwibambira umwana w'Imana kubaze no kugira gute? Umva yataye kwizera yamuhaye kandi yari yarizeye. Ako nakubajije naje umukristo yakoze icyaha kuki mu mugendera ngo agaruke kandi bidashoboka. Uwo bagenderera kuki utakibaza. Reka nkubwire wenda context ko mzumva hano. Taco ntanga igitekerezo cyangwa se nkubaze. Kuki utumva ko uyu muntu baye babwira waguye akabivamo ari uwizeye wari warakijijwe nkuko kwawe wari ukijijwe wamara ukayoba ukaja muri izo nyigisho uri mu uyu munsi. None se izo nyigisho kubera ko wamaze kuzijamo bigoye kukugarura. Ize nyigisho mbese nkizo zose. None se uyu mwanditsi w'Abayiburayo abandikira kino gitabo yaza babwira ize nyigisho cyari inyigisho z'ubuyobe. Oya icyo banza agomba kwanza nyine izo z'ubuyobe ugomba kuzivuga mu izina. Uyu mwanditsi iyo Bahiburayo main purpose ya kino gitabo yaza yigisha kuki, yaza focusinga kuki, tubwire yaza bereka uburyo superiority ko natanga imbabwire ibya Kristo Yesu cyangwa se umusaraba wa Yesu uruta isezerano rya kera riri munsi isezerano risha. Isezerano risha riruta irya mbere imbaraga. Umurimo w'umusaraba ricabereka ibitambo n'ubutamzi bw'isezerano ukuntu bitandukanye. Niyo main teachings ya kino gitabo. None se ko ari byo mpaye mpamya kaba mpaye mvuga nyine ibya Kristo n'umurimo we n'umusaraba ni gute bavuga ngo yagiye mu nyigisho kandi zino zazihamye kuri. Ariko izo ngizo tizihamye ibyo wavugaga aho ico gice ntigihamye ibyo wavugaga ko byarangiye ni itano security. Ntabwo nshobora gutakaza ikintu namaze kwakira.
ico ntigihamye ico wavugaga. okay soma Abaheburayo 5:9 hera inyuma noneho tubone kugaruka turigaruke rino jambo soma Abaheburayo 5:9 5:9 kandi amaze gutunganywa rwose abera abamwumvira bose kandi amaze gutungana rwose abera abamwumvira bose umuhesha w'agakiza kadashira umuhesha w'agakiza kadashira Kristo azaduhesha na agakiza kadashira ariko uyu niyo mwanditsi akomeje niho ntumva ko yabanje abasobanurira akomeje imbere niho yabandikiye bino banza witonde ariko nibamara gusogongera tugende gahoro umwanditsi w'Abaheburayo karabwira bizera uwo Kristo aduhesha ni ukaduha agasutukiye ni umuhesha w'agakiza kadashira none ako gakiza kadashira ni gute gashize mu chapitre ya 5 none ageze imbere rero basobanuye ko numara gusogongera mbese wabimenye ibi bintu urabifite muri wewe ukabivamo niho nakoje se kuki utemera ko umuntu wakiri inyigisho nimba bishoboka ko nkavamo ako ganti ko kutugakiza kadashira ese umuntu bavuga ko yayoboze kubera naje nkubaze nimba bishoboka ko uwo muntu akavamo ako ganti ko kutugakiza kadashira kabagashira kashize kubera ko ari we wabihisemo nimba ashobora guhitamo kagashira akonti ko kwitwa ko Yesu yampesha akiza kadashira yatanze garanti agakiza kaba kari mu maboko yanje nugafata nkakajugunya cyangwa kakagumana nico bisobanura ariko hano siko havuze mu Heburayo havuze ko Yesu atubera umuhesha w'agakiza kadashira sintekerezo zanje niko havuze mu chapitre ya 5 none se nimba ari umuhesha w'agakiza kadashira kandi mu ya 6 tukagashira ako karakiswa agakiza kadashira Bibiliya yivuguruje nyine iyo kero wabona mu kwivuguruza menya kuko ibyo ufite mu mutwe ari ronga ushaka kukuri nyine tubwire nigituma nyine mbaye nkubazi ibyo byice bizomba tubwiye 6 kuri 4 nigituma mbaye mbazi ibi ngibi nukugira n'undi mu Kristo so adukurikira hari abakristo basigaye baremererwa gusoma Bibiliya cyangwa kugira ngo bazanye ngo ibintu z'ubwenge ngo bya Bibiliya ngo theology ntaby'ubwenge mureke kuruha ijambo ryo sizatubesha twimuruhe none nawe wibaza umwanditsi yahamirije abizera ko babereye umuhesha w'agakiza kadashira niko hababwira none mu ya 6 kashize ako karacyara agakiza kadashira cyo ni kibazo cya mbere wibaza icya kabiri nimba koshoboka ko gashira cyangwa ntigashira tiko kwitwa kadashira Imana ubu nyine nguhaye imodoka yawe imodoka ishobora kumeneka cyangwa kutameneka sinoyita ngo nagwaye imodoka idashira irashira kuko imodoka izishira ariko yatanze freedom yo guhitamo hano ntaye makuru hano makuru ntaye makuru ya freedom havuze yatanze reka mbaze ariko biri muri Bibiliya havuga ngo dore ngushize imbere inzira zibiri wihitiremo izinzira sibyo izinzira inzira y'urupfu n'inzira y'agakiza iryo jambo uzobanzuze urizane turisome turebe context yacu ikiya kivugwamo niki ariko uremera ko ririmo cyangwa wararyumvise cyangwa urariye tugomba kubanza tukamenya nimba ari ijambo rijana n'ubugingo bw'iteka cyangwa nimba ari ijambo rijana n'imibereho y'ano kwisi kuko mu bayuda babwiwe bahabwa amategeko nayo menye baza witonde amategeko yari afite atanga nayo warning nukora bino biragenda gutya nugira gukibera kugenda ryo mu mubiri tugomba kurizana iryo jambo ziko riba mu isano rya kera tubanze turebe nirivuga gakiza cyangwa n'ubugingo urishuwa uritwereka aho ryanditse gura turirebe kandi ari ivuga ngo ni inzira y'urupfu n'inzira y'ubugingo irindi jambo rya kabiri mu buzima bwo mwisi harimo ubugingo irindi jambo rya kabiri iryo ririsobanura irindi jambo rya kabiri nimba ari uguhitamo ubugingo icyo narishatse kuvuga ko nimba ari uguhitamo yaguhaye agakiza karahari ariko ni wewe ugira ngo ugafate wemere kuko gukizwa na mahitamo sibyo naje nkubaza gukizwa na amahitamo ni nayo mpamvu ugenda ubwiriza abapagani naje nkubaza umaze kubwirizwa urahitamo umaze kubwiriza ugahitamo wamaze kwakira Yesu ico gihe agakiza ubwawe cyangwa ntakuhawe wagahawe aho wizeye noneho ndangije ndayoba wagahawe bivamo nuvuga ngo wagahawe ariko mu kandi kanya ugasiga ugata siko bimeze ntabwo wogata gakiza ugasuka genda kuki ugata kubera ko ufitemo choice wogata agakiza nanje usubiza wogata ntabwo ari ukugata kugatakaza mbese sino kugatakaza ubutakaza kuko ndagenda ku kibazo wambajije tugire vuba nanje ndagusubiza wogatakaza
kuvuga ngo kuko gabazana ijambo ry'amahitamo nabajije ijambo riri muri Bibiliya sije wabivuze ni ijambo ryanditse hano tugende noneho ubu nyine urakakiriye wakiriye ubugingo no kurasa naho ari ijuri kubaza kandi nje nakubajije kugira ngo nsubize kandi biri mu nyigisho zawe ariko we ntugorwe kino ni ikiganiro si ibita kandi n'abadukurikira ikigenderewe ni isomo kuvuga ngo twumva afite icakuramo urumva niyo mpamvu nkeneye ngo udusubize numara kudusubiza tumuvinge udukurikiye arahitamo ariko iyo nsubishe icyo nabajije naje biramfasha kugira nongereho ibindi kugira ngo kandi wowe ntukire nugura n'isoni zo gusubiza kuko ibyo usubiza si by'isoni zo gusubiza ibyo usubiza niko n'abantu benshi bumva jewe nari nshaka kumenya wewe wanyeretse ko umuntu ashobora kugatakaza kandi wahawe ngo guhitamwo iyo yanzira naje nakubajije umaze kwizera Yesu kakira bwa bugingo ese wogera hari ukabutakaza hano haravuga ngo avuga gute kuko bidashoboka ko abamaze kumvira kuvirwa n'umuco bagasogongera impano iva mu ijuru bakagabana ku mwuka wera abantu ntibakijijwe yes sibyo nakubwiye ngo bagasogongera itonde bagasogongera ijambo ryiza ry'Imana n'imbaraga z'igihe kizaza maze bakagwa bakavamo bakagira bate bakagwa bakabivamo ntibishoboka kongera kubahindura basha ngo bihane kuko baba bongeye kwibambira umwana w'Imana bakamukoreza isoni kumugaragara ndakubaza tese aba bantu baba bagwa baba bavuye muki kandi uvuga ko bidashoboka kugwa noneho aba bantu kugira ngo nguha urugero aba ni abakristo bakijwe ahahaho ningi kugira ngo batagwingira kuko haruguru yatangiye ababwira ngo bakwire badakwire karababesha karabatera ubwoba kugira ngo so kubabesha nakubwira ibintu biruja gukonsita nuza gukonsita isezerano risha byanditswe mu Kigiriki urumva niga kino gitabo c'abayiburayo mu nkomoko yaryo baryiga urakenzoja kuzana n'amagambo bakoresha yariyo nanayanditse ari no muri no agenda yanje nanditse urumva ako sifite umwanya wo kuyasacinga none uzokwe hano jambo bakugwa bakabivamo nti bavuga kugwa bakava mu kakiza nukubinyura ku ruhande ibiki nuvuga ngo nukudakurira mu nyigisho nzima kugira ngo uzumve neza uwo muntu ntibishoboka kugira ngo umuhindure musha ngo yihane mu gihe aba gifite iyo myumvire yibambiye umwana w'Imana akamukora isoni kumugaragara ni gute umuntu akora isoni Kristo kumugaragara ni gute umuntu yibambira umwana w'Imana ni nkibi ngibi biri mu makanisa urumva ni imyumvire n'abantu barakijijwe bemera ko bakijijwe n'urupfu rw'iteka rwa Kristo ariko wamubaza banza witonde wamubaza tese warakijijwe by'iteka ryose Yesu yoza woja mu ijuru arashidikanya bamubambye irindi rya kabiri yizera ko imbaraga z'amaraso ya Yesu ziri superieur y'icyaha cyose ariko kandi agasubira kibwira ko yacumuye urumva azatakaza agakiza nukuvuga ngo iki afite imyumvire imwubwira kuko icyaha yakoze urumva icyaha yakoze gifite ububasha kurusha imbaraga z'amaraso ya Yesu uwo muntu ukarakoze isoni amaraso y'umwana w'intama kuko ntiyumva uburemere bw'amaraso ya Yesu Kristo kuzaha byacu karumva kuko iwe yakoze icyaha urugero yabeshe yatukanye yagambanye yagaragaho inenge ruvuga ngo ahita yumva ko nagakiza yagatakaje kubera iki cyagikorwa yakoze cyamwambuye ubugingo cyangwa se gifite imbaraga kuruta amaraso ya Yesu reka dusoze cyo gutuma abantu baba bakoje umwanya wacu baye muto mbaze ikibazo cyanyuma abavuga ngo mwami muri Matayo ngira ngo ni 7 ibice sinibuka igice kari ariko ni kuri 7 kuri 20 na kangahe gutyo sinzi bavuga ngo mwami sibo bazinjira mu bwami bw'Imana ibyo bivugaho iki uhereye ku kino cyanditswe kiranga itaye mu nzira nta na kimwe twasobanuye ko twagenda tubinyuraho iri jambo tuzorigaruke wenda mfite umwanya turisomeye tugere ku murongo wa 10 umvishe umwanditsi ababwira amaze kuba warning ababwira agera ku murongo wa 10 ngo nuwa 9 ngo ariko bakundwa nubwo tuvuze ibyo ngo twiringiye tudashidikanya ku bizanyu birushaho kuba byiza kandi bikabazana agakiza nubwo avuze gutyo yabahaye no warning ibyabo ntibimeze gutyo bijana ni warning yarimo aba ahanga nta mukristo yazavuga batakaje agakiza tawo haruzi ababwira ko bishoboka haruzi uramutse abayeho abikoze kuriya bishoboka
nakubwiye ngo ino jambo ngo kugwa bakabivamo in the Greek ntibakoresha kugwa bakabivamo sezerano ryanditse mu kigiriki uzakonsiste nukena n'ingaruka uzokuzana amagambo bakoresha ntari makuru yo kugwa bakabivamo iyi kugwa bakabivamo ni translation yakoreshe bitaruko ibi ni ikinyoma iyi translation ikoresha ngo bakagwa bakabivamo tayo ikimenyimenye n'ikimenyetso nuko umukristo azagwa ibyo byose yaguyemo muzamuja kumugarura ngo izo nakubwiye kugwa none iyo aje aho niho nakubwiye tese kuki utumva ko ari ubuyobe wakiriye izindi nyigisho zikuyoboza zikagukura mu byo wari urimo bigoye kugira ngo bazigukuremo bakugarure mu nyigisho nzima se gukora icyaha cyo gusambana ahubwo nuko wakuwemwo kwizera kwawe wari ufite ushirwamo ukundi akakira ukundi kwizera kutari Kristo nguko ufite kutari isheganizera Kristo ni Kristo wizera ariko uburyo uyivugamo uravuga ngo harabajagaraye bakimeze gute kandi nibo wari urimo ni nabo wavuye vuze ko Yesu yambabara ibyaha indabeshe vuze ko yaduhaye gukiranuka niwe watangiye gusoma hari niwe wasoma utwiyegereza ngo yahindutse icagura duhinduke gukiranuka kw'Imana nose ico ni ronga simpamenya hari akibazo izi nyigisho mwumva zidafavoriza abantu gukora ibyaha sasa wakurunze ibintu byinshi bigize bigoye no gusobanura urumva hari ijambo wabaje ryo mu Barome gice cya 6 warisimbutse ntitwarivuzeho cyo gutuma iyi metode n'ubutanuza n'uzitonde uroze ubanza uve kuri verse imwe tuje tuyiveho kugira ngo dukurikira kuri Bible yose niyo mpamvu interview ni ikibazo no gusubiza mu buryo gusubiza ibibazo bine bigasigira abantu induzo okay ariko ntasho reka ngaruka kuri ijambo warubaje ryo muri Matayo cyangwa uvuga icyo waruvuze ngo se ntibifavoriza abantu bizaha niki ushaka duheraho muri byo zombi cyangwa hari umwanya washize ukeneye ko dusubiza ukiye ikingi tuvuga ngo tuvuga ubuntu birafavoriza abantu ibyaha cyangwa ukeneye ko dusubiza rya jambo ryo muri Matayo saba avuga mwana niri ushaka uburyo dubanza subiza byombi ntabwo ngo subiza ubuntu ntibufavoriza abantu gukora ibyaha ndaguha ingero zibiri zo muri Bibiliya nusoma igitabo c'Abaroma igice ca 6 n'umurongo wa 4 Yesu avuga muri chapitre ya 2 n'isoma yose arimo yavuze avuga abantu bigisha amategeko abwira abayuda ngo wewe wiringira amategeko ugashira mugenzi wawe urubanza ngo ukora bintu izo wamubwira nawe ubwawe uzubikora utekeza kuzakira iteka ry'Imana chapitre ya 2 avuga muri aya magambo umwe yavuze aravuga ngo basuzugura ubutunzi bwo kugira neza kwayo kandi kugira neza kw'Imana ngo niko kurereza abantu kwihana kumenya neza y'ubuntu bw'Imana umurimo w'umusaraba nibyo bikurira abantu mu kwihana ariko undi ufite imyumvire itari ya Bibiliya iyo aravuga ngo ni muvuga ubuntu barakora ibyaha naho hano Bibiliya kiravuga ngo kugira neza kw'Imana Abaroma 2 no kuri 4 ngo niko kurereza abantu kwihana irindi rya kabiri nkubwira ni ijambo ri muri Luka ariko Abaroma aho warusomye duhera waruvuze kuri 4 hera kuri rimwe kabiri hera kuri rimwe Abaroma aho 6 kuri rimwe havuga gute Abaroma kangahe waruvuze ngo kabiri kuri Abaroma 2 6 rimwe nahereye ku Baroma tiuva ufite ibibazo byinshi zana tugende gahoro Abaroma 2 no kuri 6 aravuga ngo no kuri 4 sori ngo kandi usuzugura ubutunzi bwo kugira neza kwayo n'imbabazi zayo nubwo kwihangana kwayo tumuzi yuko kugira neza kw'Imana ariko kurehereza abantu kwihana ineza y'Imana ni umurimo w'umusaraba niko gukurira abantu kwihana nawo uravuze ngo tubwire abantu ubuntu 6 kuri rimwe akavuga ngo nuko tuvuga iki tugumye gukora icyaha ngo ubuntu busage ngize gutyo reka dusubiza abantu neza nizo byiza kuko Matayo sindayisubiza tugende neza ahubwo tusubiza bikari niho nabajije zisaba abanyabuntu ntabwo bafavoriza ndarivugaho ndarigeraho iryo ni ijambo rya mbere nkwereka Bibiliya yavuze ni ijambo rya kabiri ni ijambo ri muri Luka ngira ngo chapitre ya 7 Yesu ubwo yagiraga neza wa mugore umaraye niki cyabaye ubwo yaje agasanga Kristo cyangwa se agasanga Yesu na ba Petero ubwo yafataga amavuta y'igiciro akayamena ku birenge bya Yesu atangira kuhanagurizayo imisasi intumwa zishaka ndetse ngo kutamererwa neza no kumwamagana none Yesu niki yabwiye acaha intumwa bareka ico kintu abereka ko uyu mugore yatahuye neza y'Imana cyangwa urukundo rw'Imana tukagituma akora bino aca umugani Yesu abwira Petero atanga urugero aravuga umuntu uri mu mwenda tuvuge wowe uri ufite ideni umuntu undi nawe afite yundi deni wowe ufite ideni y'idolari tuvuge n'urugero ufite ideni y'idolari 50 undi afite ideni rya miliyoni y'amadolari example tutangwe cyangwa ijana
miliyoni reka tuvuge ikintu kinini, okay. kibyibushe noneho umuntu akaza ngo aramufitiye ideni akavuga ngo mwembi ndababariye ninde wo kwishima cyane ni wa muntu wari ufite ibyaha byinshi wari ufite ideni rinini Yesu nirwo rugero yatanze avuga rero uw'Imana wasobanukiwe ko Imana yamubabariye byinshi ni ugira amashimwe mu mutima we menshi ariko kamere muntu yo satani ijwi rya satani iyo rekabwira abantu ngo nimuvuga ko Yesu yikoreye byose abantu barakora ibyaha ariko Yesu yaravuze ngo uwasobanukiwe ico yabukoreye uwishuriwe byinshi ni ukunda cyane ubuntu nibwo butuma umuntu akunda Imana cyane habe n'umuntu muri kamere umuntu kugirira neza n'umuntu kwita mu buzima busanzwe n'undi muntu uzi kuvuga nabi uzi gutota uzi taciza uzi ukora nugira uke byose aranenga akamahora anenga ibyo uzi ukora nti wo kwishimira iryo runenga urakoze basubiza cya kabiri izo ni ingero zo muri biramahaye ini jambo rya kabiri kuja tukira kucareka nkitindeho kamere ntibaza bayigisha gukora ibyaha kamere ibyaha nibyo bijyo byayo cyo gituma umuze yazabuza umwana wanje tukazakora ibi yazarenga hirya akabikora kubera iki biri muri kamere umuntu ahindurwa no kumva Imana no kumva ubuntu bw'Imana naho kamere ntibaza bayigisha kwiba no gusambana no kubesha n'umujinya no kwicana nibyo bijyo byayo cyo gituma wavutse mu isaza akora ibyaha rero agomba gukizwa n'ubuntu naho kuvuga ngo uramubesha ngo azitwara gutya umuntu wa kamere nti wo mutwara ngo yitwara reka zoguruke mu ijuru kuko kuja mu ijuru bisaba kuvuka ubwa kabiri aho urahumva si imyitwarire yawe zo kugeza mu ijuru n'ukwizera wabambwe akakubabarira ibyaha ijuru rizojamwe abera bazirinenge habe nubwo kwirinda ibyaha nti wo buwera amaso y'Imana abera ni bande abera nabizeye umukiza saba adafite icyaha kuko dushatse abadafite icyaha abavuga butumwa bafite ibyaha ababishop bafite ibyaha nawe ufite ibyaha n'undi utumva ntiyemezanye natwe bafite ibyaha ikimenyimenyi n'ikimenyetso uzoshaka umuntu umwe uzokubwira ko nyuma yo gukizwa abakristo benshi dukunze gutanga testimony umuntu akavanga umureke mbabwire Yesu niboneye apano nabwiwe nari imbata y'ubusinzi nagaza niba nagaza nica akavuga nagaza mera gutya nagaza none ubu ivyo narabibohowe nari maraya nagaza ntega nkaja muri boîte de n'urugero yamara kavuga ivyo yavuyemo kandi ntabahabesha burya buhamya bavuga niko babense niko byari biri kandi ndemera naje kuko uyu muntu yakijwe uko yarari nuko ameze gukizwa biza bitandukana ariko se tuvuga ubu nyine tumaze gukizwa wobona umuntu udacumura tukareka gukwepa ngo tuvuge ngo imbuto ngo ubuzima ngo gusa na Yesu usuka mubwira umuntu ngo usubize ikibazo uko kiri neza wakiriye Yesu maze kwakira Yesu ntugicumura woshaka bavuga butumwa n'abanyamwuka bose tawuzoza muri no studio ngo nje singicumura none uzojana ibyaha mu ijuru tuzojamo kubo kwizera Yesu kuko yatubabara ibyaha ariko bijana ibyo ngibyo abizeye Yesu barababariwe ntacaha bafite ibyo zizaha mbese ibyo babikuweho iri jambo rero urabivuga iki gatandatu abaroma gatandatu guhera ku murongo wa mbere ico kintu nico cibyaha wenda tuzokigaruka naco kigiramwe amakuru menshi aha biracakomeje nizazaha tukiriho abaroma gatandatu ugize neza ukibajije nimba rero turangiriza wenda Matayo nimba tuzayigarukaho cyangwa ni mu mwanya uzabo gihari turabivugaho tuzagaruka ntaco naho ngo bavuga mwami tuzaregarukaho noneho duhere hano abaroma gatandatu tuvuga iki ngo dukomeze gukora ibyaha ngo ubuntu busage ntibikabeho urumva ikibazo Paulo yacibajije n'igisubizo yagitanze bivuga nta kindi natwe tugire kugerekaho hige icubire yavuze ariko noneho tubanze turebe kino kintu Paulo yazavuga gute ureke ndangize gusaya amagambo nidushaka duklotira ikiganiro kuko hari nandi wabajije ari munsi gaho buke hanyuma ikibazo cyanyuma kimwe hanyuma dusoze none ndoro ko bimeze isubize nko mu minota nk'ibiri Paulo hano tiyavuze kino cyanditswe arwanya ubuntu yarwanyaga kwitwaza ubuntu abantu bagakora ibyaha banza wumve oya siko yavuga aba baroma yazayandika itorero ry'Iroma taho bibiri ivuga ko bari bagiye mu byaha ngo bandikira abagarura sinzi ko hari nimba hari bazahanyereke sinzi ko hari wenda urumva wenda nimba hari sinzi ariko turaza kureba context urumva ntabwo hano baza bitwaza ibyaha Paulo hano ntiyanabivuze arwanya ubuntu Paulo ntiyabivuze arwanya kubabarirwa kwiteka ko muri Kristo ariko abantu batemera kubabarirwa kw'ibyaha baza bifasha kino cyanditswe iki cyanditswe kwiriye kuvuga umuntu wigisha ubuntu utigisha ubuntu ntakwiriye kukivuga kuko ntiyigisha ubuntu nta utigisha ubuntu nuko mwebwe mu bugira hari abigisha uruvange okay dore icyo Paulo yavuze hano abaroma 5 duhera inyuma wumva hano Paulo yaravuze ku gice 5:19
kandi nk'uko kutumvira k'umuntu kandi nk'uko kutumvira imana k'umuntu umwe kwateye abenshi kuba abanyabyaha niko kumvira kumwe kuzatera abenshi kuba abakiranutsi. Ku murongo wa 20 akavuga gute: ariko amategeko yaziye hanyuma kugira ngo ibyaha bigwire, nyamara y'ibyaha byagwiriye ubuntu bwarushijeho gusaga. Twumva amategeko yaziye kugira ngo ibyaha bigwire, nyamara y'ibyaha byabereye byinshi ubuntu bwarushijeho gusaga, bwarenze ibyo byaha. Nibyo yazavuga muri chapitire 5. Noneho agere muri chapitire 6 twabona ko hano ni kumwishoga chapitire 5 yazirangira. Noneho ageze muri chapitire 6 urumva ni suite y'ibyo yazavuga. Yavuze ngo amategeko yaziye kugira ngo ibyaha bigwire, nyamara y'ibyaha byagwiriye ubuntu bwarabiruse. Muri ya 5 none se ubwo bimeze gutyo, none se dukora ibyaha tibikabeho. Rino ni ijambo Paulo yavuze ayigisha ubuntu, si ijambo yavuze arwanya. Niho nabaje ati se none iyo mubwiye abantu icyaha carashize gusambana uzobijana mu ijuru. Hano Paulo timufavoriza abantu kubikora. Hano Paulo sico yazavuga, yaragaragaza ubuntu kuntu burenze ibyaha. Noneho abwiye abantu none se ubwo Yesu yatugiriye gutyo dukora ibyaha tibikabeho. Cyo naje nico nizera ko Yesu yababariye ibyaha byanje byose, kimwe nuko Paulo hano havuga. Kandi nizera ko even if nubwo Imana acumuye, si Imana atakaje ubugingo, ariko sinemera ngo kuko nababariwe tusaba imbabazi, sinemera ngo kuko nababariwe ngende nkomeze nkora ibibi. Ibyo bintu biratandukanye. Hari ugukora icyaha akabaho no kuvuga ngo dukora ibibi kubera ubuntu, ibintu bibiri bitandukanye. Umuntu wese uwakijwe tereka abapagani aza akora icyaha, ariko tawuzi ukora ibyaha ukubera ubuntu. Umwana w'umuntu wese uri mu isi kwera ko cyambaye umubiri ukora icyaha. Ubu nyine tuvuye hano Martin, dusohotsemo hano nawe ugasohoka ugasambana, ninjoro ugiye gusenga, subiza genuinely n'umutima wawe, wo bigenza gute? Ntiwo kumva ko hari icyaha wakoze gituma amasengesho mbese bitamera neza? Ese naje nkubaza aho ngaho, oyabanza unsubize. Naje nkubaza kugira ngo twumvikane. Ese numvise kakantu kakandya kakantu bigenda kakantu tubwire nk'umunyabuntu bigenda kakantu kambabaje kankubaze agakiza ndakagarurirwa kugira ngo tubanze twumvikane. Kubabara umuntu wese uri nomo utatakaje conscience azababare kibi cyose yakoze. Kwanza abe abatizera kubera kugenda apfa conscience azagenda apfa yagera agasa n'uwafuye akazakomeza akora ibibi. Ariko umuntu wese uri nomo habe n'imfura z'iwacu hari ibibi bimwe bangaga gukora, areba akabona ibintu singomba kubikora. Urumva rero kakantu kawe ko kubabara, iyo yabikoze rero ndabaza witonde, kakantu kawe ko kubabara siko kaza n'ubugingo. Hari ukuntu tugashekera tugasa nkaho ngo none ngo reka kwicuza, ngo no kubabara kwicuza no babara ko nakoze ikibi, kwicuza sinizo bizana ubugingo. None iyo ugaragaje ko wicuje wariwe bigaragara ko kuri spiritual. Naje nkubaza naje nabikoze no babare kibi cyose, ariko se cya kibi kubabara niko kwampeje ubugi. Imbabazi z'Imana yazitanze mu rupfu rwa Yesu, tiziva mu kwicuza, tiziva mu kwiganyira, tiziva mu kwiheba, tiziva mu bitwenge, tiziva mu kudamarara. Tiziva mu kudamarara, tiziva no mu bitwenge, tiziva no mu marira. Zavuye kugugira neza kw'Imana kuko tutari kwikiza, irazitanga. Cyo nico campeshira gakiza. Naho ibyo rero byo kubabara no kwicuza ngayico gikorwa kibi nakoze, personality yanje nkumuvuga butumwa nk'umugabo ibikina biki. Ico rero njewe nkora giti cyanje. Jewe numvaga ko inzira yo gusaba imbabazi ari yo nziza yera tagatifu. Kandi n'uyikora azokomeza yikore sinaje kwimukuraho. Ariko wavuze ngo gusaba imbabazi umuntu, ariko ntayinsindire. Jewe sinkiye ko ndashaka hano ngo twumvikane tujane mu masengesho yawe ugaruka mu murongo. Ikibi nagikoze tekereza cya kibi nkakigaya, kandi kubabara ntikoreka kuko uri umuntu uzureba ya dommage ukoze wisha umuntu. Kandi hari n'ikibiga wonakora tikinagarukira ngo wicuje gusa. Hari ico gukurikiranaga niyo ugiye, hari ico tumufungwa, hari ico tumukubitwa, hari n'ico tumwawishwa. Biterwaga nabwo buriya Kristo wamenye Imana rero buriya muri societe bigenda birarutana. Jewe nkanje ukora iki? Ico nkora nk'umukristo ngomba kwimenya nkamenya zanzira cyangwa zo nagendemo ko ari bibi, ngahindura imitekerereze nkabireka. Kwihana no guhindura imitekerereze. Kwihana si ugukonfesinga sin, niko abantu benshi bigisha. Kwihana uzagenda ukonsite mu nkomoko yayo mu Kigiriki bakoresha ijambo metanoia. Metanoia no guhindura imitekerereze. Ntabwo wavuga
udakonfesinga ntiyavuga confessing sin, ntiyavuga ask for forgiveness cyangwa vuga gute gutakamba. wahinduye imitekerereze. havuga gusa kwihana ni uguhindura imitekerereze. ni ukuvuga ngo icyo mpindura niki ni your wrong belief. ubundi kwihana kuri mu buryo bubiri. hari ukwihana iyo umuntu yumvise ukuri k'ubutumwa bwiza wari usanzwe utizeye, duhere ku muntu atarakizwa. hari ukubwirizwa ukumva ukizera ukuri kurya uba wihanye. wari umuyisilamu cyangwa wari umupagani cyangwa nta gakiza wari ufite, ubwiwe amakuru y'agakiza ukihana, wahinduye imitekerereze, ukizera ukuri kujya n'ukwihana. noneho hakaba no kwihana kuwizera. duhora duhindura imitekerereze. ni igihe nakoze ibi cyangwa naringiye kubikora nkabireka. nayo icyo natura mu masengesho yanje sinza kubwira Imana ngo Mana umbabarire, kuko nizera ko Imana yambabarire. icyo nkora ahubwo njewe natura imbabazi z'Imana, kabwira Imana ko yangiriye neza ikamena amaraso ku bwanje kugira ngo ntazarimbuka. kabwira Yesu ngiye ataja kuba amaraso yawe gehinomu yari kubiyanje. ubu ndabufite, ibi nza mbikora, ibigaragarira abantu n'ibitagaragarira abantu, ngibi ntacu no guhisha. ndagushime ko wanteganyirije ukantunganya ukambabarira ukamena amaraso rimwe ngo bihagije iteka. amasengesho yanje nico nkora. singuma kwihana ko hari icaha wakoze. sinihana kwihana naho ndihana. sawa. kwihana nakubwicara ico. ubu nyine uri mu myumvire cyangwa se wumva ko wamenye kurushaho. abatarageraho baracafite ubujiji mu bibazo byinshi washubije. ubu nyine haje umuntu watubwiye ko hari umuntu mwahuye aguhindurira imitekerereze uvuye ku musozi gusenga, sibyo? none ubu nyine haje undi muntu akakwigisha izindi nyigisho, akakwereka ukundi kuri muri aya magambo wasomaga gutandukanye nuko wasubira ugahinduka. ntabwo nemeye uwo muntu. wemeye ibyo yakubwiye? bazitegere. ntabwo nemeye uwo muntu. nemeye ijambo ry'Imana. ni ukuvuga ngo yarambwira nkamubaza tukareba ibyanditse icyo bivuga. ni ukuvuga ngo ituma nemera sinemera iwe, nemera ijambo ry'Imana. habe nanje ibyo mvuze. urumva iyo undwanyije ngo kubera ko ni kanaka simwemera cyangwa ndamupinze, ariko ukarwanya ibiri ukuri, uba wibesha wakoresheje kamere. oya si wewe n'urugero ngo yaje nk'umuvuga butumwa. ngiye kuhagera niyo ngiye kugera. iwe nubwo of course agakiza gafite uwakazanye, hari uwakubwirije, uri umuvuga butumwa wagiye kubwiriza umuntu. impamvu ahindura imitekerereze nuko wamubwirije, siko kuri? niho nabajije ngo ese haje umuntu akaguhindurira imitekerereze uyu munsi, wowe uvuga ngo ese hariya nari narayobye, wasubira ukigisha abantu ko hariya wari warayobye. ni ukuvuga ngo ubu nyine reka nguhe urugero. haraje undi yoza akambwira ibi, akamonje muri Islam akakubwira ibi, akamonje muri Islam akagusobanurira ibi, siko atari ukuri. ibihe bindi yombwira yaba wazungira ngo nkibiki, kuko uyu yakubwiye ibyo wari usanzwe usoma uri umukirisitu uri mu ikanisa. banza wumve ico yambwiye nico ko turareba bibiri kivuga. nimba ari ukubabarirwa kw'ibyaha tukareba ico bibiri havuga kubabarirwa kw'ibyaha. yaguhaye context. nimba ari ikijanye no gukiranuka, yanyeretse gukiranuka kw'Imana no gukiranuka kwa muntu. bibiri igaragaza gukiranuka kwa muntu kutajana umuntu mu ijuru. Paulo yabyise ngo namase, Yesaya yabyita ngo ubushwambagara. kivyo nabaga mu kanisa ntabisobanukiwe neza. none se ansobanuriye nkabibona, akanyereka aho ari wasomye yahindutse icyaha ku bwacu kugira ngo muri duhinduke gukiranuka kw'Imana. abaroma 10 no kuri 4 akavuga ngo Kristo niwe amategeko asoreraho, kandi niwe uhesha uwizera wese gukiranuka. nari nsanzwe nemera Kristo, noneho izashimangira ni ibya Kristo. nari kuzangira iki kandi mpambi bona ukuri. haje undi niho narebye haje undi nubundi agashimangira ibi. ico narebye ni ukuvuga ni ukureba ukuri ni na Bibiliya. ibyo havuga tukabikompara na Bibiliya. nakoze study igihe kirekire, ntabwo ari ukuvuga unarabyuse ngo ndirukanga. uko ngenda ndeba ukuri niko ngenda nkwemera. kandi n'ubu nyine sindarasiga kwiga ko ndiga Bibiliya n'ubu ndakomeje. ngira n'iminsi zaje kwiga Bible. urumva? ariko uko kundi kuri niko naje nshaka kukumbwira nkukuwe. niho nakubwiye ngo se akuzaniye indi context. kiyi akambira ngo Yesu yakubwiye Yesu ntiyapfuye. nubundi ganti yakubwiye n'abandi wavuze ko bajagaraye ntibavuga ko Yesu atapfuye, bavuga ko Yesu yapfuye. babisobanura wari umukristo we uri mu ikanisa. okay no naje reka nkubaze kugira ngo uwo mpaye mbaza ni umuntu wahindutse kabiri. yaba wazumbwira ntabwo ari umuntu wahindutse rimwe. yaba wazumbwira ngo haje nk'iri dini none nkwereka ukuntu byo bazabigisha biri wrong, kuko gana n'amadoktrine arahari. sindi kubwira umuntu wakijijwe. nanzanira ikindi kintu gisha kitari Bibiliya. ico kindi gisha ndacyemera gute? nemere Muhammad sinomwemera. urumva? ahubwo uranga gusubiza ikibazo. ariko reka tugane ku sinomwemera wundi. ndi kubaza umuntu wakijijwe bwa mbere
urasubira uza guhinduka nyuma okay uzita ko ntabwo wamenye zaidi ntabwo nakiriye akandi gakiza gakiza nakakiriye rimwe icabayeho habaye gukura mu gakiza none se kuko nari sanzwe nzi ko Yesu yapfiriye ibyaha none kubera ikabandi bacitwa abanyamategeko kuri wewe ntabwo mbita abanyamategeko sinabwo ngo abanyamategeko ni Judaism ni uruvange harimo uruvange aba ni uruvange n'amazwi amategeko n'ubu kandi Paulo yarabyamaganye yabivuze abanyamakuru ari sawa urakoze cyane ngaho gira ijambo rimwe rya nyuma usoze uklotira ibintu tuvuze hanyuma dusoze ikiganiro okay umuntu utemerana naje ibyo navuze na amahoro sintambara azakwandikire ku namba yawe cyangwa muri komenti abazi ibibazo nzogaruka kubisobanura nimba ari scripture bazimbaze niba kena namba yanju bazakwandikire Gabi uzitange nzogaruka tubise aho twasimbutse cyangwa tutanonosoye neza tuhagaruke tuhasubize tuhasubiremo mbese bigaragaze kumvikana neza ibyo tuba twasobanuye neza numva ari nkuko murakoze cyane ndagushimiye Martin shimiye we wadukurikiye kugera kuri uyu munota reka nsabe buri muntu wese ufite ikibazo iki kiganiro wandike ahantu ugenda uri kumva ahantu uzoza ugera ukumva nti biragenda neza ustopinge wandike ikibazo ukomeze nurangiza ikiganiro cyabandi kibazo byawe byose muri comment kangushishikarize ngo ahantu tumva ugende wandika kugira ngo uze gusobanuza muri comment uyu mugabo uzosome comment ugende usubiza nibikunda hamwe na hamwe tuzotegure n'ikindi izo bibazo bizodufasha no gusubiza bazandike tuzaza dukora izindi video nundi muntu utemeranya na Martin udukurikiye ubashije kugera kumva bino bintu ugende uzatwandikire uzaze tubahuze na Martin muzoze mwicare hano mudusobanurire zaidi narimo mbaza nk'umunyamakuru ariko noneho uzoze nk'umuvuga butumwa wemera ibyo ngibyo by'uruvange ari kuvuga acita ibavyita ngo nabakiri mu bintu by'uruvange ariko nabakristo bandi ariko twese turabakristo ko turaja mu ijuru Imana ikomeze kubarinda ibagirire neza dushimiye Martin Imana iguha umugisha murakoze cyane